Igitondo cyiza cyane kuri mwe mwese mudukurikiye muri hano mu gihugu imbere mu Rwanda abari hanze yacyo tubabwire ngo ikaze mu mvano yo kuri tariki ya 9 ukwezi no kwa 10 abantu mwese mumeze mute ngira ngo ni igitondo cyiza cy'umugisha hanze hari akabeho gake gake kugera abantu muri mu kugira n'amaguru rizera ko muri bugere bumeze neza mu cyara abahinzi bimeze bite cyara mwarahinze imvura yaraguye ntayihare aho yaguye bigeze nasta mboga wahinze ntizirera imboga ze turimo twigikonti he mbwije muri kigali mbwije none ni nyabutongo erega burya guhinga kigali ntago bisaba nubwo bona ahantu hose ari amapave hari ubundi buryo umuntu ahingamo urumva hara urabona nk'amuna amavaze sinyamwe nk'aya nk'izivaze ariko ibyo tubibona iburayi akiburayi he iburayi iburayi kumugabane w'uburayi nyine bwo tamasimbe nabo bona bahinga nibwo dutoye babyaza umusaruro butaka bwo tamasimbe eh natwe ariko tugomba kubigana tugomba kubigana tugahinga imiturirwa myinshi y'Kigali yamezeho ibiti by'inganza marumbo ari byo uzanga biri hejuru kabuse bajyanye y'umurama bari naje hoya babijyana byeze byeze ingana kuri Kigali niho hantu ha mbere batera indabyo bugacya zeze zakuze bikuze kandi ukuntu byagenze kandi bigakomereza bigakura Kigali niho hantu batera igiti cy'inganza marumbo bakakirimburana n'imizi yacyo kibukaze bakagitera handi kigakomeza kigakura urumva nyine bakibara cyuhira da bakibara cyuhira ariko amazi Kigali amazi arahari hari imodoka zishinzwe kuvomera zina ndabyo zo ku muhanda we gace kuzafata akace kamwe bagatera utubuto turibwa agace kamwe ariko zo bazatera imbuto ziribwa he hari dutera jaride cyangwa kubona bajya muri zanshe za zindi wo rutema kurya ari ugana ku muhanda ugiburayi akaba ariho bazitera uzi nkari usotse twasanga imyembe yeze twaza hagati hari arimo imyembe yeze twimbuto turibwa iyi kibazo umuyaga wajye uzihungura zikaba zanyereza ikinyabiziga uzi kibuto buri ngo kugira gute waba abatambuka batuma zihunguruka ku buryo zageraho zigera zangize okay kubera igize bidaje ntabwo bishoboka bazitoragura akaba nko muri Eden so akajya cyo kwisura muri Eden na Eva yari urubute yabushishwe bimukora ngo nyine natwe ntabwo nyine natwe zibujijwe ntituzikore bimuko none se ubwo bazigiramo hari ngo zibizarwa zibujijwe ntituzikore baje kugira bati oya zimbuto teo nta muntu wemerewe gukoraho nukurira tukajya tuzisoroma hanyuma zigahabwa benezo abo zigomba guha reka tureke wenda reka tureke hano mu mujyi kubera gutaka umujyi nose nk'imihanda ino mihanda ya minini yo mu ntara bajye bazitera niba ushaka bazikira rero kurahe izo ngizo bajya bazirya zikira udutumbwe nta kibazo ariko bakarya bakabona utubuto urumurumva hakoze ko no ku isoko imbuto zidahenze ariko zinago ntabwo zigeze zite ntabwo zihenze ikiro kintu zanangaye cy'amatunda ibi na 100 ni menshi ariwe akosha ubwo urabona umuntu ngaho mbwira umuntu wahantu bita ingoma ukomeje gahore wazigondera ubwo mvuze hafi wenda y'umujyi none yayakura bivuga yayakura he 2500 ega no baramo urugi baramo na bameye meya nawe azaye bure ukwiye kuzakora bisi meya bo na bisi meya na naba fed na ba erega gereza abandi bose no bahembwa dukesha ariko wambwa ngo bahembwa duke ni nduri munsi ya 300 300 wakodesha minzu wende ngo minzu akodesha inzu se ngo minzu zirahenze hari uwa mu nzu bishana ayibaye ngo muzwa nazibuye ko wahabaye kadastri iyo nzira ajya kadastri zo ziriya ujya gukodesha dore inzu ingana nk'ingi dukorera mifite ibyumba byose ugazangurije nk'umbe ka 50 60 yego irimo ewana bya bindi byose mukaba muntuka ngo njye kubakayo mukaba muntuka ngo njye kubaka none se kuvita y'ubutaka ngaho buriki nzabuhinga insina nubwo ntingira abajura baho ariko nzahinga insina ni na byiza kuhinga abajura bakarya no se bumva bazabaho bata rero nigeze gufata mujyane musamvu kuri polisi yego nge musigaye
nzagake gake ya musanga mu mugi musanga mu mugi wajyaga ngo bamukoze iki bamufunge ntaza namujyaye ngo mumufunga se birakuraho ko nabangira kwiye nakunda mutegeka aje ngo ibintu hanza kumufunga kumufunga ugira ngo byakoraho ko akomeza kwihingira ibitoki kugira igitoki kizere uzimbaraga ubushyizeho ukuntu zingana uzi kujya gushaka ako to uzimbaraga umujura aba yashoye kugira ngo abashe kwiba igitoki bikunde uzi ukuntu navunika mu mutwe avunika mu mutwe kuza gahita tema gahita yikora agahita tema icyakubwira ukuntu abafite za jime wabareba impande zose nta muntu ndeje horere shabye urukoma ruzikubita hasi urebe ahita yabangira ingatatu barakwa naga ari umujura w'ingoma keretse no wawe ingoma barakwibukumirwa ubundi umujura wa mbere ku isi abahantu bita kiramuruzi kiramuruzi muri gatsi n'abantu babo umujura wa mbere ku isi umujura watinyutse kumena kiriziya akajya kwibuka resite yasha n'inkongoro none se ayitwara abantu bumva iyo umujura wa mbere nabonye kuri isi abantu bumva kiriziya bakumva ngo ni inyubako wenda ngo ngabajura ngo bata none umujura ushobora gutinyuka ibanyanarwa kiriziya gute akajya kwibaza hostia ntunatinye utinye iki imana kikureba akongwa imana kukureba none se ubundi hande wajya ku imana n'ibikureba erega burareka nkwereka wagize ngo ibintu byose niba imana ibizi bishakata wowe none se iyo imana ntibona yuko ugiye kwiba ahubwo none ahantu ibera n'igitangaza iranakurinda irakurinda niba gufata niba gufata ikakubwira ngo maze kwicuza ibyaha umupadiri yari amaze gusoma misa noneho asoje gusoma misa gafotozi wakamejeje arambwira ati padiri ndashaka kukuvugisha padiri ati nta kibazo ati ariko buriya iyo murebye Yesu mubona Yesu yaza mukamutora cyangwa se aje kwiyamamaza ngo abantu bamutore kuba papa abantu batari kumutora padiri ati se gute ati cyambere ati Yesu afite abayoboke benshi muri iyi si baba abanyabyaha n'abatari abanyabyaha ati abo bose kandi baramukunda bati ntibari kumutora undi ati bari kumutora ati none se uwo muntu ukunda beza agakunda n'abajura agakunda abanyabyaha ati uwo muntu urumva atari umubingwa padiri avuga ati kandi koko wamugani Yesu ni umubingwa Yesu ni umubingwa ninde muntu muri iyi si usibye kuba Yesu yaritanye umwana w'Imana tawe wakunda umunyabyaha agakunda n'utari umunyabyaha ngaye gukora mbwira ibyo bintu wabishobora kubikora icyarimwe byagorana aratuga ngo dukunde abanzi bacu ariko ntibikunda umuntu yakubwira ngo ndakwica ukamukunda oya wamukunda ute se kandi urara wihisha bataguhitana ngaye nguko rero ariko rero dukunda abajura kandi abajura ni abacu shabyihorere ukuri peo reka nkwereke niba ari ikintu cya mbere kibi buriya ni ukwibwa uyu muvandimwe wari umutanze mu maboko ataraye akaba yashobora no kugenda agakubitwa imigiti nta n'ikintu bamutwaye mbese bamutwara iki none se wari umutwaranye n'igitoki ngo ke yaragiye akikoreye cyangwa waramufashe gutya ngo ujye imbere tugende uje aramushorera ihene agiye kwinjira niyo bamutwarana nabyo ntago bamufunga barakubwira ngo gereza banga ariko ziba zaruzuye ako biterwa n'ahandi inaha baragufunga i Kigali wowe no gutamaramo iminsi ariko nibura uba wumvise ubuse b'abakobwa bamwe babyinaga hano hepfo bambaye ukuntu bambaye buriburi se mu gisemente hano mu ruhande iruhande rw'umurenge wa Remeranye uzi ko bagifunze na n'ubu abize babarekuye babarekure uze barabahamagaye inde ahubwo ajye muzi tugwa kangahe turi kuwa gatatu kuwa kane ejo se gahunda zaba zatangiye muri karitsiye ya Kigali zihe z'utwo tuntu nyine duto none ukuntu ndabanda bavuze bati buriburi wenda reka tube tuyiretse bambare ikeneye gusana buriburi bashyiremo agasakoreke gato nabwo kudushumi ubundi se ntitubare udushumi kudushumi bazigera burya ku mpande bagikora na gutubona none se batwambara nabo bameze nk'umweko murumva
bazirikira hari nahangaha bakaryama bakerekabanya abantu sho kandi abantu sho bakazikunda wote bazazikunda se batazikunda buri wenda barabavuga ngo ngo ntago turamenye makuru ngo tubafate amapoze ntago aba yakozwe agakwirakwizwa n'izi mbuga bose bariho erega bamwe bafata abantu izi mbuga none none se ikabwenda mwibareze hari iragahona ntago yaberaga iruhande rw'umurenge gutya muri metero nka 60 asigitifu ya umwaka umwe imyaka ibintu ukora ibyo ega bira bintu hari abantu babafitemo inyungu uramwe ngina abafite inyungu nyirakabira abafite inyungu abajya kwirebera bo ngo babafite inyungu none nabamurebera ari inzego z'ubuyobozi bo nta tubyite kandi ubuyobozi bwo ntago bari bazi bikorerwamo iruhande rw'umurenge Hey, ni gute gitifa atamenye makuru yo mu murenge abamahuka? Kwari kibazo. Uza gitifa wangize aza hantuye. Eh? Gitifa. Erega gitifa ndago yamenye bino bintu. Ashobora kutamenya aho utuye. Bino bintu. Ariko uko byagenda kose. Amenye makuru ya karitsi uko ziriwe n'uko. Na yamenye. Byo nyine kwinjira aho hantu. Bisaba kwinjiramo. Ewa no meze neza. Umva kuyobora kuyobora Kigali. Kuyobora Kigali ndumva rero ari uburyohe bwo ngubwo nange ndaje nziyamamaza mu minsi iri imbere nzabe gitifa. Kwa mbere kubera kwa kane ubundi ziba ari show Kigali sho iba yatangiye iba yatangiye buri hamwe bayikuyeho bashyira gasanayo kare byose bihita ngo byica ngo kibyendanye ngo n'umuntu muri ka bantu bibere muri Eden muri mu oya muri mu bice Eden se niba barariye ku matondo imana kabira ngo mwambaye gusa mukambara ubishaka abigemo utabishaka mwariye mwararetse ubishaka bigemo utabishaka byihorera urumva n'ose umuntu uzamubuza gukora ibyo ashaka gukora noneho abandi bajya kubireba riba ko babafashe bose bakajya kubafunga nabo baburi cyaba bareka barabarekura none se uwo muntu wabumurega iki cyacya yakoze iki cyacya kurebera ubikoza soni eh icyamaso yeretswe amaso arakireba amaso buriya nta mupakagira reka bora guca ku muhanda ikubitere mu miduha mu miduha mu miduha raze Buri yonje uzamutse gutya werekeza ahantu bitima geragera. Eh. Miduha. Miduha. Cyakora baba bakora kabone mbuda umuhanda ry'amajyarya bari bari. Nabonye meze neza ura muhanda cyane. Wagiye ugiye kwantoza? Eh kwa ntera. Ariko ni Moses yari wandagiye. Eh ariko akase hari igihanda wakasemo cyerekeza mu misozi miremire. Wagira ngo ni muri za parike. Yewe wewe. Hari no ni Kigali. Warabonye? Eh ni Kigali ariko cy'icyaro. Ariko Kigali barambeshya. Ni Kigali cy'icyaro. Cy'icyaro. Ariko manutse hasi wabonye amazi hari. Werekeza kwa wa mugabo ntuza. Nde. Agitwa ndera. Ukora kamera. Nyine se saho ngaho nagiye. Wafunye amazi byegeranye gutse. Hari ngo ikibazo cyo nti wakigondera. Mu miduha rero hano hakurya. Siye no miduha nahandi mukatemo polisi katemo. Moto bazikoreye ikintu bituma kwaba. Barazicakira. Abonaga bari bazi. Paritse nijoro. Ejo rwose harabatwara batagira ibyangombwa harabatwara ntureba hari utwara agatwarira ku madeni ya leta urimo urumva akagenda yicaye hejuru ubwo yicaye hejuru amadeni ya leta nkira pikipiki bakabara yandikiye kontrivasi ikajya rotari kongera ikajya rotari kongera ikongera ibyaha bigakomeza byisubira ikongera igakora ibyo uyitwaye akayikoresha ibyaha barazifashe ako ndibaza hari bafashe basanga irimo miliyoni na 225 y'ibirara eh miliyoni na 225 moto yose pikipiki yose eh ariko gati rero nubundi nubundi se katavamo ariko nubwo atavamo yose ugiye kuyigurisha mu cyamunara baraga aragabanyuka aragabanyuka ko byagenda kuko leta ntago yaguhereza Nibishoboka ubwo se naho bayigurisha mu cyamunara nicyo ni ntabwo yavamo iyagabanutse ayo mafaranga ayasigaye asigaraheza atishu nyine leta ni kwa kundi tuba turi mu bihumbu umuntu ashaka amarande bikijije ni kwa kundi leta ibiri mu bihumbu reba reka ngo he nkurugera hari ntuza urabona ngo wenda kwambura banki ugaterezwa cyamunara urimo urumva iterezwa cyamunara wa mwenda bintu bya byose bakagurisha bikaga kuvamo ngo nyine iraheba nyine naye irahomba eh abyo nabonye byiri ku cyamu nabazajya kwihahira nakoze bira bira nahera kuri frequence biri
kwisoko koko nahera kuri frequence wasanga itanahenze inye cyamunara wasanga itanahenze inye nangize ngo ntawe ni frequence cyamunarega cyamunara bugira oya na frequence ushobora gusanga abayishakira maya na frequence ushobora gusanga itanahenze ibintu byageze muri cyamunara nabwo frequence uko ruri gwereza ari kuyigura ako frequence ushobora kuyigura nubundi kwishyereka kunanira cyaba ari kibazo ubuka kunanira ku frequence ishyirwa buri mwaka ubyo ubugomba kuba uzi kuvita amafaranga ehe uyibuze ukayishyira mu mufuka ukirwijyanana mu mufuka utayibyaza inyungu ibiba uyu mwaka yishyira ku kwishyira ku kigo cy'igihugu kibishinzwe ubugomba kwishyura muri ruru muri ruru ehe biriyo ekada kize guri cyangwa abanga kwishyura abakozi hanze bayijyaza mu nkiko ariko kuna abantu bakunda ibintu by'inkiko aho ze urukiko rurategeka ngo mugende mu bifata ngo ke uzi cyo bitakashe mpuruza iba ari umutuku ari ndende kubireshya nka gutyo bagikubita gutyo bamanukana na police na daso n'amakamyo guheka utwara ibyo bintu kauda ndumurumba aravana mwese naweze mbona bavuga niko bigenda nite naweze mbona bavuga ngo babyigire babyigirie babyigirie babyigiremo bashobora kubyigiramo nabo bagahomba ntabwo bahomba bashobora kunanirwa kwishyura inzu bakoreragamo ntabwo bahomba bashobora kunanirwa kwishyura iyo minara nakubwiraga to ntabwo bahomba ifite serinye zinga sije rimwe ako ageze ngo gutunga insamirizo ageze ngo ni ibintu byoroshye buryo uzatinya umuntu wese ubufite insamirizo mu kwiyiserure ku muntu ufite amafaranga tebanze hari abantu bazi abayafite nawe ntabwo byagomekaga mu nkiko ubu nkuruje iyadio ya nopuja imaze imyaka ingahe nobuja ehe zaje nobuja ndamu jampuru ndwimana wari mingo murabe ho ndagiye ya yindi ya priya zanyo za country fm yirusize imaze yeje ngere kwa bijobora nawe yaje gufungura indi mu nkambi ya mahaba nga indi se kandi none njye mbafite namakuru bura mutanafite abana amafaranga bayakura ayi mu nkambi hari ya rwose Ako za izagivugira impunzi. Oya. No mugace urabona hariya ni kure cyane ni ku ruhande. Nkuko hari ifata igice kinini cya Kongo. Na hari zafata igice kinini cya Tanzania. Ariko amafaranga nta yajya avayo no kuryohereza abantu gusa. Tanzania hari mu Tanzania zaza kwamamaza umuceri. Oya. Hari mu Tanzania zigeze yubwaye iriya mamaza. Urumva ibwahiriya mu gusa ya kabiri nayo byirimo kuvuga nta gramari gye kinene erega burya bipfira muri business plan business plan urabona bino bigo bitanga ibyo bitanga amategeko n'amabwiriza bitanga license baba kibeshye kuko nibura ubu ngubu gushinga igitangazamakuru kibari cyandika kibari cy'amashusho kibari cy'amajwi ugomba kufite business plan y'imyaka 5 abakozi bayo bose bahembwa neza ubatangira imisoro urumva kuburyo gurya gutya yakumva igikano kidakora neza akajya Faisal eh yarwaye nkuruke buko wabyumvise muri business plan gira ngo niho haberamo ikibazo bajye bagerageza barebe ibi bintu umuntu avuga nibyo ukira ira nta imyaka 5 irashira Iriya. Ya. Jewe nta niyo narinze. Wowe narinyiza. Ah narinze. Ari maze gihe. Gihe kinini cyane. Sabune twaheba guhurira ahantu mbwira kari hakorera no mu byobozo wa icyo gihe. Eh birangiye rwanda nta ni cya Tanzania bamuhaye. Ko mbona yabaye meje amafaranga. Ku icyo gihe. Ye? Ku icyo gihe. Nuze kubabonye kundi bifara. Abuze niwe guza sinabonye harimo nabandi. Ariko niwe wabareze mbere. Rega ari umuyobozi. Ubwo nyine nabandi babyungukiye. Nabandi babyungukiye. Hoye. Ntabwo babyo noze bonde bajya kurega bazagurira iki kandi byagiye kandi nabo bira birubyenye ku isoko ntabwo byavamo hari igibune muri adikini cyo gihenze ni transmitter kahera yakoresha ntabwo yanaza 100 kandi ugiye kwijyana wate 500 cyangwa 1000 ugiye mu cyamunara tugukubita miliyoni imwe cyangwa 1000 sinzi eh ukagenda imwe 500 hari aba bashaka yabo yavu bavu iriya ni umuti rero eh ya ni umuti cyane neza baryare eh cyamunara ha byose abanze gusaba rya munazaje ngaye guko umuntu yazaje kwishakira yaka aka desktop ayi akabona rwose mujye mu kuri kurya mu mugezi riyo reka twigire njye ndakubwiraga tubikomoje kuri zera pikipiki pikipiki iki imodoka mapikipiki ngo ndavuga moto
Ikigali ejo bazikozemo mukwabo moto barazifata zimwe zifite ibyaha binyuranye zifite amadena bazitwara bagendera kuri mitiwere gusa azikuze kwicira ku kinyabiziga kitagira ubwishingizi n'ikibazo ubu tuzaje tujya kuri moto mbere yuko nyicaraho kandi buriye nta bwishingizi afite ageze kugira akora impanuka ubusa nkugushijwe n'igare ntacyo ngo nyine babirangiye abyumvise polisi rero nikomereza ikomeze ibacakire muze no mu gisementi mubafate mu mutambike na Kimironko handi ze baparitse amamoto nk'ibihumbi bibiri mubafate Theodore ibi bintu nubwo turimo turabibona dutya abantu boyenda bakaba bakumva yuko ari ibintu biraho ngaho byo byoroheje tekereza kujya umuntu utwara ikinyabiziga umusoro n'icyo kintu cy'ambere nta utanga ikintu cy'ambere none kandi byo tubona byose imihanda bagenda mu yubakwa n'imisoro none kuki hari uziko ari umuntu ashaka kubwira ngo nkati jano hepfo muri karitsiye ntajya ngo mutaje itandura sha eh cyane nyine ngitandura arabaroba akakubwira ngo ukamubwira ngo wange jango ara ntabwo njye manje aya wende umurobyi uri kumva umurobyi kubera abashaka amafaranga ariko nawe arimo guhombya igihugu hari inzira adacamo abazi neza ko zirimo inzego z'umutekano hari inzira adacamo ari guhombya igihugu ubu si kigara hano wacata ari inzego z'umutekano ni hehe kirezo cyo yibangira ngata ukayishyira ku mutwe nta wakubaza ibyo wikoreye cyangwa se uri kugicunga cyangwa urimo kuyicunga iki ni ukwicara hejuru no kwicara kandi ngo uyicunga ukuyemo imyuka yose kugaragaza ko yatabaka kemera ka bubahari ngo barahari baruzi none bafite ibindi byaha bikomeye birimo nabajura buri abamotari harimo abantu babajura ingegera akagutwara akakwibase ariko shara umukobwa ejo bundi nigeze kumva ari umukobwa ejo bundi nigeze kumva umukobwa aravuga ngo yari mu masaha y'isaa 12 gutyo na 22 ngo asoje akaza atashye ngo abwire umumotari ngo namutware urumva umumotari nyine aramutwara ariko urumva ngo bagombaga guca ahantu hasa naho ati atari sekirite ayo makuru uvuga nanjye ndayabyita hari umukazanye umukobwa mu manuka agarika kanya bitaramahanga umukobwa abona umuntu amurengeje aho gomba kumujyana ati se motari kurimo kundenza umumotari afata telefone amaga ngo nyine nguriya bavuga ibintu byinshi umukobwa baranyije barandangije uzi ko umukobwa ngo yakijwe n'Imana Imana ari yamukijije mutabaye bamutari gese umubi ubwo ntiyaragiye ntikari kabaye undi bamukonkobokana hano kagari ka Nyarutarama ubona kubahimiye abantu barimo kwatunganya neza kugira ngo bashyire amazi agezwe ejo bundi baramukonkobokana baramukonkobokana bavanye ku gisozi baramukonkobokana bageze hariya ho bashenye amazi batangira kwikatisha hariya mu bigunda urumva yarahetse umukobwa w'umusore umukobwa w'umusore umusore gwe mvuga umusore ufite imbaraga ati motari urangyana hehe uribeshya urakomeza ndagusunika imoto turayirwanira hejuru hari nka saa tatu saa yine z'ijoro zo ku mugoroba nyine ese wabikora ku manywa ahubwo kuyobya umuntu ariko nta uraro ariko bityo ukanyobya noze ngiye bayanyobya gutarara n'ipikipiki yanyobya tujye gukora icyo ubwo ngubwo aho ngaho kwambura wasigara n'indangamuntu yonyine ko nanjye ngendera amafaranga mu mufuka ibindi nanone abamotari barimo kwagirizwa muri iyi minsi agira gutya agahisha plaque urabona plaque kugira ngo yibere ajya kwiba byanze bikuzuza umuntu wahishe plaque ujye uvuza induru uyikubita ku munongo ngiye ciyo urumva noze wakora iki abaye atwaye ikinyabiziga se ari gishya kubusanga nta plaque cyangwa ikinyabiziga gishya nubundi biba bigaragara ko ari gishya ntabwo wakigenderaho iminsi irenze ibiri ntibishoboka iminsi ibiri iminsi ibiri babaye iminsi ibiri ari ahubwo se bagwa umunsi iminsi ibiri iki kumwe ari umunsi umwe kukicara aho ugiye gufata plaque hariya kuri ntuza kuri Rwanda Revenue iminsi yiki ndavuga kandi ikinyabiziga gishya cyo kukibona noze polisi ibi ngibi yabivuze itabizi ko bagenda bagahisha iki bagahisha plaque erega birazwi birahari ni ukuvuga dore uko bimeze shobora kugucaho uri umupolisi ukampagarika kuko njye umpagaritse nzi ibyo nikeka simpagarara nagera imbere none urabizi ko ngeze imbere uhita uhamagara ukabwira abandi bapolisi babari imbere ngo moto iyi niyo ifite ibirango ibi n'ibi gutya nagutya muyihagarika bayahagarika bagasanga moto nta plaque yambaye reka nkubwire ko mbona abamotari bafite ibyaha byinshi ibindi bahagarikwa bagerezwa
tagari bose arimo abamotari babana beza urabona imibare y'imoto plaque niba ari 2026 akagenda akihindura agashyiraho 2029 cyangwa 8 agatandatu byakugora kuhindura mu 9 ahubwo 8 barabihindura akagiye uransaza ariko umuntu uhindura na plaque zose agashyiraho byo yiboneye guhindura umubare umwe byamuje ahubwo umuntu uzikora ninde uwo muntu ukora izo plaque akazi habantu ninde kona aho naho hari ikibazo polisi bashaka kubona ikibazo mu bamotari ariko ikibazo ntabwo kiri mu bamotari gusa icyo kintu babanze bakiteho ikibazo akora ikibindi byaho by'abamotari kiri no mu bafatanya n'abo bamotari kubona plaque hari ngiye ushaka plaque none ariko none hakaba nuri kunkorera plaque hari gitera akaba n'iki mutere erega yanabyikora abamotari harimo n'abafundi n'abantuza n'abasudire ako yabyikorera yabyikora teho ndabyemera kino kintu bashyiraho plaque nibati nibati nyine yaza akagipima rwose akagikora neza yangiza akagifunga hari na vis uramuravuga ngo ni ibintu bikaze yanabyikorera ibi byose rwo bikora bagambiriye guhisha amakosa yabo no kuyobya uburari ariko bazajya babafata bajye bamushyira ku karubanda hari ako kuri stade ya Pele hanyuma zo bigende bite ne bigende bite bigende bite hanyuma se batwereka abajura hari yari bitwereka abajura babigira ngo bigende bite tubatahure tubahimwe tubatahure ndurongera kubatega arewe enone abamotari bose se ko basa wareka gutega moto ngo nuko ngo uyu muntu ngo ngo yakuyeho ngo plaque cyangwa ngo ibini abana babakobwa to njewe mba nkeneye kugera iyo nigira hari umwana wantwaye neza w'umukobwa ashaka umukobwa ako dini naramubonye nahanga hano hasi muri Kigali ndavuga n'umunsi umwe nzatega umukobwa pe kwabwirwa n'igihe se boza mbwa niwe kwa oya cha aba yaba yakaje na casque muri ya ntabwo bagira mu maso ntabwo bagira amagambo menshi ntabwo bagira mu maso nk'abagabo ntabwo bagira mu amagambo menshi nk'abasaza aboze kuvugisha amagambo menshi gute ahubwo wowe utwara uko wowe ugenda umucokoza unamuzengereza kugera nawe ushobora no kumujya mu bwonko akaba moto yayo kumujya mu bwonko abamotari mwese igitondo kiza cyane ndizera ko iyi mico mibi murimo kuvugwaho wowe uzafata ntugire ngo polisi ikora bino bintu idafite amakuru si n'ubwa mbere bafashe moto basanga umuntu ahindiye imibare mu rwego rwo kwiba kutwara umugenzi agushiguza telefone akiruka mu gihe urimo kumwishyura kwa kundi kuri mobile money akaba arirutse kandi moto ikirimo vitesse kandi umuntu bibye kuriya bashyirimo vitesse bakiruka utibwira yuko uriya muntu bibye ahita atekereza guhita ajya kureba plaque wapi wajya muri gahunda yo kumwiruka inyuma n'induru gira gute ndakaba yarenze iyo ni imico mibi mu bamotari bamotari ubwo ngubwo ibyo mwagirizwa mwikosore mwikosore kandi bamotari bari ibintu byabo byamaze kujya kuba abamotari mwaba y'abana beza koko bwo koperative zabo zikora zite baba y'abana bagize muri koperative ari koperative zabare ubuneshano abamotari bari muri Kigali barajya renga 2026 2026 Kigali gusa hari n'ugenda agakata moto ntana ntana koperative nimwe abarizwa twigire rubero twigire rubero eh rubero eh ni rubero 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 rero nyuma yabonye karitsiye ya rubero yego muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ira ni karitsiye ya rubero ni karitsiye ubona ishyushye hari ahabaga agasoko ruguru hari niba kagihari hino guru hari agurike gurica eh bagiye mbibona ku ntuza eh gishanya mbonera cyake cyakira gihugu rumba ariko urabona ko ari karitsi ishaka kuba inashyuha eh ni karitsi ye ubona ifite abaturage benshi ariko ishaje kongera shaje jawe rega reka nkwereke to baraki nakubwira ngo barakinye mu kambi ngo bafite amafaranga gikenye mu mutwe gikenye mu mutwe nta handi kigihugu gikenye ndebe ntureba ndeba nk'aya mazu ahubwo bura n'abasirimu bano bo bakagurya ukabona barubatse bashinze ibiti barazabuye barasakaye abandi bibera mu bintu mu bibaho
ariko nubundi ibihugu nk'ibi ngibi byateye imbere bari inzuzi mba ibihugu nk'ibi byateye imbere uzarebe no hano bateye imbere uzarebe no muri Amerika buri inzu nyinshi cyane ntabwo ziba zubatse nk'uko izi ngizi zacu ziba zubatse reka da ariko namwe numvise buriya hari namwe numvise se na telefone d'abanenge ngo ni gute ujya kufata ugafata igisenge ukagihanika ngo ni ngo werekane kuri umukire none se ntabwo ari umuyobozi kuko ibyo atabivuga batarazuba yarabivuze erega ni kuri aba yarabivuze kandi nange karaka nase ncisha amaso hirya no hino mbona ngo ni byo ngo ni igitwa sha ngo ntubatse inzu y'igitwa ngo mbereke ko mbarusha amafaranga ngo ntaga bari umukire kigali igitwe nubese baragira ngo bubakize imeze ze ubu ni ngo ziriya nzu ngo ziba mu bihugu bikonja numurumva bikonja cyane akabazaneje n'ibyo byose kujya gufataho ihitubana mwebwe ni ibiki bigwaho ngo bihite bimanuka bira yarabane ugasanga inzu mu imbere mu byumba ibyumba barimo barabikoresha za beto urumva barimo barubakisha beto ngo ziba mugana umuntu aba ari kwikingira mu gihe ahandi nk'uko wari ubivuze bakora partition neza nk'aha cyane rwo cyane tugakoresha ibintu bihenze kandi hari bihendutse hari bihendutse wakaba ukoresha tugakoresha ibintu biremereye ukayoba ibintu biremereye ukabishyira ku nzu ya fake nta muntu w'injeniyeri ubuzi ufite ubumenyi runako uzi uza abantu benshi bahisemo gufata amakontineri akaba ariyo bigurira bakayagira ubuturo n'uburaro bwabo amakontineri narareka amakontineri pana mu Rwanda eh oya ntabwo uri mu Rwanda mu Rwanda ukibeshya ukazana ikintu bita kontineri umukwabo wa makontineri urawibuka mu Rwanda umukwabo wa makontineri uribuka ko mu myaka yashize wasangaga nka hari akabari bacuruza muri kontineri biteretse ku muhanda ugasanga rwose gakoze neza nto nabimenye kibeshye baraje bazana mantuza barabitwara uzi impamvu mbigurije arahana abonye mu kontineri ya etage bose kuza gutera akajisha ahantu kwaje urumva uri kumva uzibeje imeza irimo nibirahure ko iyo bivuze birahure ibintu nuki nagiraga abantu byiza cyane kabizo kwa gutsi kantu kariya kantu byanze bikunze wabonye tare etage ya makontineri nziza cyane sama etage ngo gwiki ubundi kariya kantu kagasha niko kaburaga haburaga abantu bafite utuntu tw'udushya nka turiya bareke n'abandi kugura bazigura amakontineri baze bibagira amakontineri we ntabwo urayinjira urayireba neza ntabwo ndayinjiramo nyine nyibona gutyo ndimo nigende barimo barashyiramo ibintu ushaka kumenya ko ari kontineri ngiye koko babikataga ndeba babizanaga bakabizana babizanye n'ibikoresho byose bakabizana n'inzu baza bagatereka hariya bagakatagura ubu imbere barimo barakubitamo ibintu byose bamarange n'ibiki byose kandi kontineri bari twicira mutunga gakawa tumeze neza kontineri bari nini ubu mujyi wa Kigali harya kutavuga avuga iki ko kontineri zitemewe oya ubu avuga iki ko kontineri zitemewe ako wabwira abantu ngo bitemewe nawe urimo kubikoresha umujyi wa Kigali abundi hari ukuntu wera wenda iyo turi hano turi ku meza hano matagatifu n'abamwe mu bayobozi hari ibintu utamunyumvisha ko ari bibi sibyo ako se birabitwaye iki none se bazitwaye ubushize kontineri mu mujyi wa Kigali ko baraje bakazi gukumba no mu gihugu no mu gihugu hose muri rusange nta muntu wasanga akora business muri kontineri ntawe wamukura he ariko ubu turimo turabona ama etage y'amakontineri nubwo atari abantu bose baza ahantu izo kontineri zirimo kubakwa zifite ubwiza nyaburanga ku rwego rw'isi budasanzwe nakubwiye hari karitsiye nzagafotora umunsi fotore ko inzu y'abandi wifotorisha abandi se biri ku butaka bw'abandi he biri ku butaka bw'abandi ntacyo uzayifotore buretse turazabereke tubabwire ngo nitubyumve ntabwo bazabyemera batabyemera zigusha kubere ko ukuntu izabimeze izabimeze imeze neza zimeze nka zazi nizo muri Amerika Amerika kenshi ni mu makontineri bazabyemera Amerika kenshi mu makontineri muri ubwo buryo bwo kwitwa n'ukuntu umujyi wa Kigali yaba bagira gutya ngo ingufu n'inzu itameze neza bagasenya nitubazanira amakontineri abanyarwanda ntabwo bazabyemera ngo kontineri ngo i Kigali ariko ni kontineri nziza nizimara kuzura zarangiye nzana mbereke inzu yubatse muri kontineri muri umujyi wa Kigali kandi ni ahantu hagomba gushyirwa ibikorwa byo ku rwego rw'isi narabyumvise ngo hano
hagomba gukirirwa ibikorwa byo ku rwego rw'ubuzima kandi n'ibyiza niko bimeze n'ibyiza biragaragara nibira byari bikenewe ubundi ubundi rw'abayobozi bakwiye no kujya babwirwa abantu utuntu twiza ukuntu bagomba kubikora neza bafite abantu bashinzwe ibijyanye n'imyubakire ubwiza bw'umujyi ugaragara si keza koko si keza nesa wange narabikunze katwibere muri Rubert katwibere muri Rubert turimo kuvuga uburyo amazi yaho ameze ashaje ni karitsiye ituwe n'abaturage benshi cyane ni karitsiye ifite ubucucike bw'abaturage ni karitsiye irimo amafaranga menshi bakomora ku mabuye y'agaciro tukura gutya bacukura harahiriye dore hararuguru harano bacukura rero murumva aha rero haherutswe gukorerwa kubera imirwano ikomeye cyane aho M23 yari hanganyemo n'ingabo za leta n'abandi bantu benshi n'abacacuru n'abazarendo barimo kurwanira muharado barwanira muhara mu mujyi horado irantendera munara ntago wakoraga ruharuguru barabanje barakata umuro werekezayo kugira ngo amakuru adakwiragizwa hariya icyo gihe rero M23 yararwanira itsinsura yirukana ingabo za leta urumva irazirenzira zikubita bakomeza kuri za antenne baragenda barabarukomeza hiryo ngiyo baragenda bahita bashyiraho bariyeri cyo bitanyira ntarengwa kwinjira muri Rubero habyumvise byanze bikunze murabyumva ko abaturage bagombaga kuva muri runo mugi muri ikaritsiye barahunga berekeza mu nkambi zitandukanye za Rucuro hanyuma ubu ngubu rero ku munsi wejo bagarutse baragarutse rwose M23 yabatunganyirije neza baravuga ngo nimugaruke iwanyu n'amahoro urabariturije nibyo bari mu rugo baragarutse nkuko nahoze mbona na radio mpuzamahanga y'umuryango w'abibumbye radio Okapi ikora ku butaka bwa Congo ubundi ngo abinkwakuzi ba mbere batangiye gutaha mu kwezi kwa Kanama batangiye gutaha nyuma y'uko imirwano ihagaze rwose hakigarurirwa n'inyeshyamba imibereho yabo yegeramiwe ari mibi ubuzima ari hatarteho uyu munsi bari gutaha ibice byinjiraga M23 yafashe ifite umutekano cyane ikibazo na kimwe gihari aha na M23 yafashe abaturage baho bamwe banamaze kwibagirwa ko intambara yabayeho barahinga akazi kabo baragakora abana bariga abasenga barasenga akoroze ko M23 abenshi ari abadivantiste uraba barashaka kwa gatandatu ntabwo barwana ni nko kwa kundi ushobora kugera gutyo kaza kurya ku biryo bishyushye kwa gatandatu ariko nyine bakitabara ntabwo barwana barega baritabara nuko bimeze rero ubwo baranashishikariza n'abandi mu bice bitandukanye kuba bataha kugira ngo baze bakomeze imirimo yabo yo kwiteza imbere kuko ngo umutekano aho M23 yafashe ni wose reka twerekeze kwa mushuti we muri Burkina Faso Capitaine Ibrahim Traore uyu mugabo nyuma yo kwirukana abafaransa yabahambirije riva yarababwiye ngo uko mwaje ngo murabyibuka niwe warazanye agafuka karimo ubusa ni kuri busubiraneyo niwe warazanye agakapu karimo imyenda ibiri barishyiramo ubundi werekeze wanyu uko niko yabigenje nyuma y'uko ageze ku butegetsi ahiritse wari uburiho Paul Henri Sandiago Damiba yego uyu mugabo ibyo amaze gukora mu mwaka mu mezi 2024 nejo bundi rega twamubonaga arimo yiruka afata ubutegetsi irimo da irimo imyaka ibiri irimo ubona kino gihugu kizagira amatora bagatora umusivira akayobora kiriya gihugu reka babanze bagishyire ku murongo kuko na Capitaine Traore icyo ashaka nuko ubutegetsi bwajya mu biganza by'abasivili niba aranabibonye yanze guhembwa umushahara wa perezida yakomeje guhembwa umushahara yahembwaga nk'umusirikare igihugu yasanze yaragifashe yego Ibrahim cyarononekaye nyuma yo guhirika Paul Henri Sandiago Damiba ntabwo yakurikije iryo akagatsiko ka gisirikare bari bemeranijwe baganiriyeho reka mbivuge niyo nk'uko amahanga bivuga ngo ni agatsiko ka gisirikare kahiriza ubutegetsi kutavuga kamabandi ntabwo bitaga ngo ni agatsiko kamabandi ngo ni agatsiko ka gisirikare ariko aka si akamabandi ni akagisirikare aka ni akagisirikare
yivuze gatsiko ka gisirikare rero nubundi habari abandi basirikare runaka batari mu gatsiko batabyumvanye ariko baba bagomba gatsiko rero ka kubisa bata abaryumva erega nubundi yavuzwe ko gatsiko n'abasirikare bakuru bafata icyemezo ninde ngira umusirikare mutoza gakora kude ariko ukibaza Traore yakoze kudeta ari capitaine ari capitaine nanu bipetije ntagarari zamura ari capitaine kare afite ubushobozi afite ubushobozi bwo kuba yakwiye general ariko ntabyo ashaka afite ubushobozi bwo kuyavuga ati ndahiriye kuyobora iki gihugu mu buryo bwa president uyu munsi aracyari president de la transition winzi bacyo afite kwishyiraho umushahara w'umurengera ariko aracyaherwa amafaranga y'inica n'ikiza umusirikare ahenga muri kirage ahembwa igihugu yaragifashe amavuriro bamaze kuyubaka twarebaga amavuriro ku munsi yashize ariko imihanda ya kaburimbo uno mujyi utageraga ndetse igikomeye cyane nabonye bafite n'ubuhinzi buteye imbere cyane warabonye hega twakoze icyegeranyo anga ubuhinzi buri ku rwego rwo hejuru ati muhinge murye baba babakandamizaga ibirombe by'amabuye agaciro muzana mu mujyi gucuka n'umugabo akimara kugera ku ntebe cyangwa se kuri uyu mwanya Traore yashize imbere inyungu z'umuturage kurenza uko ashyira imbere inyungu ze nk'umuyobozi uyu munsi ubundi wari umuyobozi uba witezwe herega uyu munsi uyo kuba mwiza agomba kuba imiterere ya Traore ni the same ni ya Sankara Sankara n'abantu capitaine Isidore Thomas Sankara nawe yabekira nawe ari capitaine rero nawe ari capitaine nawe ari capitaine Sankara nawe yaraje Ura Sankara ari mu bantu batumva uburyo Afrika igomba kwishyura imyenda ngo yahabwe n'ibihugu by'amahanga. Bari kwishyura. Ubundi ni gute twishyura iyo myenda duhari twavuga ngo twahabwe n'ibihugu by'amahanga kandi muza no kudusahura mwese. Oye. Igikomeye cyane cyari kiri muri kirya gihugu cyane cyane ni igihugu cyari cyakoreshejwe n'abafaransa baragikoloniza ejo bundi uyu mugabo agiyeho kapiteni abahambiriza riva umutungo kamere muri kirya gihugu wacukuro gwerekezwa mu mahanga wabiyo ngiyo yemwe noneho nabara abantu icyo nakita nkikize kudakunda umuturage usanze n'umucukuzi umuyede umwenjeniyeri bose bara abanyamahanga n'umurumva umuturage ya Burkina Faso habe n'igiceri na kimwe cyabaga mu byagacira yabonaga ubwo ndakubwira ngo nta ibirombe babyumvaga gutyo ngo ibirombe nta muturage w'umwene gihugu wagombaga gukandagirayo ibintu byose byacukurubwa n'abazungu akigera ku butegetsi rero yahise avuga yabaye amasaha 18 ya 19 ubwo bamaze kugupakira ibyabo indege zari hafi aho babyita gufata utwangushye yarumva babyita gufata utwangushye nitaye ubutaka mwaraguze ubutaka mwarubatse amazu mwaragize gute mwabagaho mwaragiye mu bakiwanyu none ikindi n'imitungo yabaga hariya ubona ko wenda umuntu ashobora kuza agakorera mu gihugu akasiga ibikorwa remezo runaka ayo mavura agafasha abaturage amazu meza y'imiturirwa akayubaka uri murumva nko dusanga tubibonamo no mu biribi no muri gihugu ushobora gusanga inzu ya kampani runaka y'abanyamahanga bayubakiye inzu nziza cyane igendanye n'igihe uri murumva bo habi ikintu bakoraga bahitaga bajya iwabo ubura nibona nk'igihugu cyari kimaze iminsi kiri mu ntambara bihaye intego yuko bagomba kubaka igisirikare ikigendanye n'ibice bitandukanye bikirimo inyeshyamba bagomba gukora uko bashoboye bagarwana bakazikura ku aho zafashe hose ubutaka bwose bwa Burkina Faso bukigarurirwa n'abanyagihugu bagendera ku mategeko n'amahame ya kapiteni Ibrahim Traore nuko abimeze so uvuga ngo rero Burkina Faso ni igihugu cyagiye n'ubundi kizengerezwa n'imitwe itwara gisirikare inyeshyamba uyu mugabo Traore nubundi yarwanye mu bikorwa byinshi byo kurwanya inyeshyamba akiri n'umusirikare ataragera kuri uyu mwanya wo kuba yewe kugeza none inyeshyamba yeguze iracyahari zungabanya umutekano ituze n'umudendezo by'igihugu cya Burkina Faso izo zose kandi zikicyo n'ibihugu by'amahanga kandi byinshi yarabyirukanye bafite n'umujinya bafite umukugira umujinya bafite n'umujinya kugira umujinya byo baba umujinya barawufite ejo bundi makoro warumvise aravuga ngo hari ibihugu byagize gutya byikura mu muryango ariko tuzareba uburyo twongera kuganira nabyo kugira ngo byongere kugaruka bafite umujinya biragoye bafite umujinya
barabira gukunjinya mwa ngo rero Sankara nakone Sankara uribuka muri Zimbabwe muri Zimbabwe abari baregaruriye icyo bita ibikingi bya Zimbabwe mu myaka yose Zimbabwe rero abayeho bagira gutya babirukana igitaraganya nabo nubwo byasize igihugu mu kaga ariko birimo rahana kwiyubaka ntahandiro yarabirukanye no kuba ora uyu mugabo uyoboye Burkina Faso mu nzibacyuho bitarenze umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu ingabo z'iki gihugu cya Burkina Faso zizaba zamaze gukuraho ibice byose n'imitwe yose y'iterabwoba ikora muri Burkina Faso hariya Burkina Faso zagiye hageza ngabo zangabo z'abaturanye hano hirya ha za Kenya zagiye mu kiye gihugu aba police bari muri hayite bari hanya nabwo ibyabaye bari muri hayite sha afite igikoresho ariko cyabona ibyikoresha ngo ni mwiza ntego twaje ngo ndagumiza ntego twaje bameze nka wa mwana babana ba kera ubu ntago nzi neza ko bigihari ariko nabana muri karitsiye bumvanaga imbaraga sibyo noneho ufite imbaraga nkeya yageraga amagambo menshi ukarone ngiye ndakumenagura ndakwica ndumutwe ndagukura byose akagura akagutera ubwoba amagambo menshi ariko bagira gutya akiruka mbere abanya Kenya abo ngo muri Kenya no tukiri na Kenya aho se Burkina Faso Burkina Faso ntago turayibaho birangiye agiye kweguzwa n'abandi batoye ku bwinshi ko rigati gacaguha ataha ejo bundi yakubise pfukamirizo bate kwa perezida nyakubahwa perezida Ruto ndakwibarira niba ari nikosa nakoze ndemera ndese biri imbabazi ariko nkomeze ntegeke ungirire ikigongwe nkomeze ako se yazize icyo uramuvana nyobora abanyakenya yazize iki vice perezida wa Kenya yazize iki icene wawe nitonesha cyane wawe kwa rutu ntibyashoboka ntabwo byakunda ntabwo byakunda Ruto yibesha gakora ikosa ryo kuvuga ngo aramubabariye ndakubwiza uko inono Ruto amasaha 20 cyangwa 72 leta yegura yabavuyeho agize amahirwe kizi mu biri ya Gen Z no azishyira ni gisasu cya vice perezida inteko yose yatoye kuri 99 ko agomba kweguzwa Ruto ntashobora gukora iryo kosa. Ntabwo yakora iryo kosa. Ninde ukuri rengwaho? Sibyo na biriya bira byose byakozwe n'ubundi ku bwa Ruto. Barareba kugira ngo igihugu gitere imbere dukora iki dukora iki dukora iki. Uribuka ko perezida wa Kenya yahuye n'ibibazo by'urubyiruko. Urubyiruko rwoshyikwaga n'amahanga bakagira gute bakirukana abakozi bakagira gute bakagabanya kugira ngo igihugu barebe ukuntu cyajya ku murongo. Abantu hamwe babaye abashomeri bari muri guverinoma minisiteri nyinshi zarahujwe izindi zikurwaho kugira ngo basaving amafaranga yabagendagaho cyane cyane ku bakozi n'izindi nyubako ubundi dore ikibazo gihari perezida aratashye burakuzana mwene wanyu mu kazi ntacyo bitwaye ariko kuko nanone buriya munyarwanda bivuze neza ngo uwuzi ntaribwa n'imbwa kandi uhari ahubwo ikibazo kirimo ni iki ni uko nzanye Theo ejo ndongera nzane Moise ejo nzane runaka ubwo nturimo no kuvangamo n'abandi mutanafitanye n'isano niho hari ikibazo ese ubyumva ute ikigo cyangwa minisiteri irimo famiye ariko ishoboye gukora ishoboye gukora ikigo soberamo neza none ikigo kirimo abantu biganjemo bo mu muryango umwe ariko bashoboye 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 sinumva ko famiye mwese haba harimo mu IT haba harizamo mu kontabure haba harizamo mu engineer mu byubwubatsi batanga umusaruro niba banahari ariko nanone abo bantu ntibyakorohera kubameneramo wabameneramo ute none se nubwo baba bazubaka gatsiko kabo nyine karaho ni famiye k'umuryango nyine wabamenera muteza ako nabandi bagera mu kigo bagakora gatsiko kandi tamepfa kumeneramo ibirashoboka na kandi batava mu miryango kuryo uruge twatangiye benshi hano mu Rwanda buri hano ushobora kubwira umuntu ngo turaje tuguhamba miliyoni ku kwezi
umuntu akavuga toya ku kazi kanyu ni mukihorera atiri mu kazi kubera ziga amakuru ikora azo makuru ako kazi kanyu ni oya ni mukihorera rwose niyo mwazigira cyatu ntabwo naze ntabwo byakunda muri Kenya rero niko bimeze kuri ligati gacabu numugabo akamazaho n'igihe numugabo vice president amazi giye kinini amazi giye kinini Vice President cy'amazi giye kinini intebe y'ubutegetsi ryo ejo bundi n'imo mbiganiraho na Moise na Regine utegeka ndavuga ntako ese koko ziko intebe ryo hawe ni vice president ageze ku rwego kuruta ibifu kamereza mbere president ndakwinginga afite amafaranga afite buri kimwe cyose ahubwo ugira ngo bwo ntabwo ari buze kuza gukurikiranwa n'inzego zishinzwe ahubwo dore urangiriraho ngaho reka nkubwire ikibazo gikomeye kuzwa mu kazi cyangwa kwirukanwa mu kazi ikibazo kindi kiba gihari ubwoba bwinshi abufite suko agiye kugenda ahubwo atareba inkiko ziri hanze hagaze mutegereje kumwakira izisamira hejuru uko byagenda kose zigomba kumusamira hejuru ntago inteko ishinga amategeko ba ba kwirukana kwanze mu 99 kwijana ngo urukiko ntiruzemo ntago byashoboka hari harimo ibyaharu nakagiye kuzabazwa icyambere ni iki cyene wabo itonesha ku butoni icyo ni kimwe cyakabiri gukoresha umutungo wa leta mu nyungu zawe bwite birabyose no gukoresha umutungo wa leta unoze yabahembaga amafaranga avuye ku mufuka we oya aho ngaho wenda mu bigenanye n'ibyo ngibyo hari ibindi byaza mu gukoresha umutungo wa leta mu nyungu ze bwite ashobora kuba yarayobeje amafaranga yagombaga kubaka imihanda ashobora kuba yarayobeje amafaranga yagombaga kugura ibindi bikorwa remezo ariko abo ngabo niba barakoraga n'ubundi iyo myanya yashyizwe ku isoko kubera ihari barayikoramo n'ubundi none se ahubwo njye mfite ikibazo nyuma y'uko asabye imbabazi akazimwa inteko ishinga amategeko igaterana ikamwirukana hafi ijana ku ijana urimo urabyumva abo ngabo yatonesheje ku butoni yashyize mu kazi mu buryo bunyuranyije n'amategeko bo biraza kugenda gute bose barababaza iki ari cyaba bakoze nta cyaba bakoze ubusa bameze bate ntabwo aba bafite bw'iki uko no bari bubahambiriza riva ako barabahambiriza riva ntekereza ku cyo ngicyo kitakabaye ari cyo gisubizo nimo mubona bakora neza mubarekere mu kazi babaye bakora neza rero na vice president wabo bakubye kumureka oya oya ntabwo ari cyo bivuze bamureke ntabwo ari cyo bivuze ahubwo ikibazo nuko badashobora kuba barimo gutanga n'umusaruro ntabwo ari cyo bivuze vice president se bamurekure gute kandi ari amakosa yakoze ni intereko zamutakarije icyizere bamureke bate ahubwo barebe abo yazanye barakora neza uko bikwiye nimba bakora neza uko bikwiye babarekere mu mirimo batanga umusaruro babarekere mu mirimo kuko nta cyaha yakoze uyu munsi yewe uje ukangaburira ifi wibye njyewe nta cyaha nakoze wampaye indabya wakoze icyaha rero ni uwibye akazana ubu ni ugomba gukurikirana ariko hari aho biba ngo ni ugufatanya icyaha ariko byitwa ubufatanya ibi bintu by'ubufatanya icyaha abantu bajya babanza babigenzure neza babikurikirana bishobora kuba ubufatanya icyaha mu gihe nange ibyo bintu mbizi mbifiteho amakuru ariko mu gihe nta makuru mbifiteho cyangwa se mu gihe munsi mfashwe akaboko nkaterekwa ahantu hariya ngo ugenda wogenda ukore njyewe nkakora ibyanjye hariho umuntu uyu munsi uvuga ngo tewo yamfashe akaboko yangejeje hariya reka nkore ntitaye ko tewo ari we wanzanye ngaragarize ba data buje ko hari ikintu nshoboye barahari hakaba undi uvuga ngo ah bose namvugisha wowe uri ubaza we uzi uko naje uzi uwanzanye abo bantu barahari barahari akabatekereza abatekereza gutyo batekereza nabi ese utekereza ko gutyo runaka bakuzanye naramukagiye wowe bizagenda bite none bazagutse mukurikire ni mujyane rw'arantu bikigeze ko bayara mukurikira da ngaho reka tukongere dukubitire muri Sudani Sudani afite inyeshyamba Sudani afite inyeshyamba ariko sinabonye bagiye kwigenga batangiye kwigendera batangiye kwigendera ngo barayise rwose rapid ngo bayamanitse amaboko niho bwa mbere inyeshyamba zivuze telefone igendere gakenga ke zirajya hese reka nkwereke zirajya oya ibi ngibi bigomba kurangira uribuka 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 mu irahira ry'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Kagame haje uyu wa Sudani yego ninde harya ni Sudani ni Dagaro
Sudani zirigende. Zitandukanye na zazindi zahandi bavuze ngo turaje. Izo zigende hakiri. Bavuga ngo uranibuka ko mu minsi yashize habaye inkuru zivuga ngo se Perezida Kagame yaba agiye kujya mu bibazo bya Sudani. Hagati ya Rapid Support Forces ndetse n'igisirikare cya leta. Nyuma yaho izi mpande zombi zihanganye zari zimaze iminsi zinaje no mu Rwanda. Urabyibuka hari uwabanje kuza mbere hakaba n'uwaje rero mwirahira ry'umukuru w'igihugu. Uri kumva General Abdel Al-Fattah Burhan ukuriye leta y'inzi bacyo muri Sudani yaraje ndetse nahanganye n'uwitwa Dagalo. Dagalo maze gihe Dagalo ari ku ruhande rwa RSF. Niba nibuka neza uyu Burhan akaba perezida w'inzi bacyuho wa Sudani. Ni igihugu kimaze umwaka urenga mu ntambara bivugwa yuko ari nayo ikomeye cyane yanabaye muri kariya karere. Hakaba General Dagalo wahoze wungirije Burhan mbere yuko bashwana bapfuye iki uyu nguyu uyu Dagalo niwe waba uyu Dagalo niwe wabanje kuza umvura wabanje kuza hari uwinyeshyamba yaraje bose bari mu gisirikare kimwe cy'igihugu barashwana Dagalo agira igisirikare cye ndagira iki Burhan na wagisigara n'icyo ari cyo cy'igihugu. Izi rero ziri kugenda ni za Dagalo aba bombi ko baje se baraje nyi bamaze kuza inkuru zitangira gucaracara. Nibuka ko nka BBC yaravuze ngo abahanganye muri Sudan iruhande rwa Kagame. Guke abahanganye muri Sudan iruhande rwa Kagame. Hari ibindi bihugu ibindi bitangazamakuru byo mu Rwanda byanditse ngo Perezida Kagame yabagiye kwinjira mu kibazo cya General Burhan na Dagalo muri Sudan. Cyabagabo babiri kandi bakomeye bari ari abasirikare bombi. Kuki ibyo byose bibaye nyuma y'abagabo baheruka mu Rwanda? Kuki tutongeye kumva ku Rwanda ngo kuba bagiye babokeje babakubise ikintu bite urufayi nta kibatsi nta kibatsi. Ibi bintu impande zombi zaraganijwe yaba Burhan yaba na Dagalo kwihagarikwa ry'imirwano ndetse no kuba leta ya Sudani yashyira mu bikorwa iby'uruhande rurwanya leta ya Sudani rwasabaga. None ubwo ngubwo nyuma yaha ngaha barimo barerekeza he? Icya mbere cyo n'abanyagihugu bafite aho bavuye se bafite imiryango bajya kuba abasivile se ntabwo bishoboka barajya ntabwo baba abasivile ga n'ubundi ababiyomoye bari bavuye ku gisirikare cy'igihugu. Igisirikare cy'igihugu kirongera kibahamagara bati ni muze ntacyo dupfa n'ubundi muze twubakira igihugu cyane. Dagalo nawe ahabwe imyanya ayifuza muri leta. Uyu muhoza waba warakoze kano kantu nako ni ikintu cya mbere gikomeye Afurika yaba yikoreye. Nta bindi nta wundi mu perezida wigeze uhura n'abo bagabo uretse Perezida Kagame. Bose bagabo nta wundi mu perezida bawe nawe uretse Perezida Paul Kagame mu Rwanda. Erega burare kankwereka kubo wa perezida. Perezida Kagame tewo yarwanye ingamba nyinshi nyinshi pe zikomeye kuva muri za 80 na yarwanye urugamba niwe munsi aracyazirwanireka. Nge nangiye kubwira mu guhagarika jenoside yakorewe abatutsi 94 ibyo bihugu by'amahanga bireba izo ngabo z'amahanga zihari arongera ajya mu rugamba rwo kubaka igihugu zero. Uyu munsi ibyihebe bya Ansari Arsenal biri he? Iyo muri Cabo Delgado bimeze bite? Amerewe nabi. Centrafrique ubu ntitekanye cyane. Sudani yagiye muri Darfur za 2078. Sudani yari kuki twongeye kumva Sudani icyo gihe cyose amahoro ahari ko ibintu byongeye kuba ngirango iyi Sudani bano basirikare bombi n'ubundi barabizi kuva ku bwa Omar al-Bashir wa Sudani ibintu byatangiye kudurumba gatatu habaho balkanisation habahutse Sudani y'amajyepfo ni ya ruguru iyo ngiva amahoro araboneka nyuma yaho ko nyuma y'umwaka umwe twongeye kumva ari bwo hongeye kuryana nyuma y'ibyo bibazo ese kuki batisunze Salva Kiir ntibishoboka bakavuga tereka tumanuka i Kigali mu Rwanda tuzo turebe Perezida Kagame tukumva urwego ibintu bigezeho. Uwo muntu yarwanye urugamba ashyira Museveni ku butegetsi cyane uri kumva birahava
Erega dufite na operation yose za kitona na za hehe hose. Ubutegetsi. Bakomezanyira none urugamba rwo kubaka neza Uganda. Uganda. Araje mu rugamba rwo kubohora igihugu. Sibyo? Gwamaze imyaka 4. Ahagaritse genocide yakorewe abatutsi. Aho sa n'urugamba habaye intambara ya mbere ya Kongo. Urwo rwose n'urugamba habaye intambara ya kabiri ya Kongo. Urwo rwose n'urugamba za kitona operation izo zabere mahunga n'urugamba iyo byose turimo kuvuga abantu bari bahari cyo giye bafite imyaka y'ubukure muri iyo myaka bazi ukuntu urwo rugamba rwagenze abandi baruzi n'abanyekongo buriya hazo kujya muri Mozambique birarangiye hazo kujya muri Central Africa uyu munsi igihugu kiratekanye ongeraho yewe nizo ntambara za mbere ya Kongo n'iya kabiri ya Kongo iyo za 2006 na 2008 agika idarifuru muri Sudan bano bagabombi nubundi barako uri kumbwira ngo umuntu arwana izo gamba zose ibyihebe byose barabanye yanarwa guhuza abagabo gute se abagabo kubidajobo nubundi arabazi he nubundi arabazi abana bo muri abana nakuri urimo urumva ngo nabanya Sudan mu gihingabo z'u Rwanda zari muri karagace nubundi bari mu gisirikare urimo urumva baraziranye rero cyane makuru arahari kwa babakwitirana bombi kumubyeyi wabo wabyumvise oya kubona ukabona byanze bikunze inama yabaha yose bayumva ukabona Mamadi Doumbé yaje Kigali Doumbé yakoze coup d'etat arakinaze yakoze coup d'etat Doumbé so umugabo munini ushinguye ubona ushima imana n'abantu Dumbo yako amanuka akazi ikigara bagateko se waza nkigira kuri uru Rwanda. Cyagenze gute? Igizirikare cy'u Rwanda cyubatse gitubundi bimeze bite? Mu Rwanda heruka kudeta ryari. Kuheruka muri 1973. Bizongera no kubaho. Sibwo kudeta heruka. Kuva icyo gihe mu Rwanda harumva hari kudeta hari. Nyuma ya genocide yakora abatutsi irangiye warumva hari akaduruvayo kavutse mu Rwanda. Kuki? Nibindi bikomeye. Nubwo imitwe irwanya u Rwanda yo idasiba kuvuka. Ariko amahirwe ntikorera mu Rwanda. Nabagerageje kuza gusa ariko nanone ikagira abambari mu Rwanda. Ntagire babura. Ntabwo babura babureze gute. Ariko yewe ndashitereka nkwereke Sudani twagarutse mu minsi yashize ku biganiro byagarutse kuri Sudani abaturage bafata amasahane n'ibisorori n'utudobo bajya gushaka ibiryo bajya gushaka ibiryo shabihiye tekereza kujya gushaka ibiryo unakwepana n'amasasu abadamu bari ku murongo uyu munsi nde muntu utakwishima ko Sudan amahoro agiye kubona n'isperi ariko twagize ngo arikiza cy'intambara intambara irasenya n'abantu uzi kubutaryama ngo ushire ibitotse wumva uruhutse utabuza aho uryama ukabura ibyo ukananirwa kurya utabuza ibyurya Hanga ibirindiro byo ngo ayihasa amasasu nyamara. Nubwo bageze gutya bakayamanika bakigendera gake gakeya. Kari buri nta muntu urasa umuntu umuteye umugongo. Oya. Uramune bakigendera. Neza ukamuherekeza ukaraba mugira uti washyira nyirantare ngo timugumaho. Reka ubwo tuzareba ikizakurikiraho nyuma. Nyuma urumva. Nuko bimeze aho ni muri Sudani. Akoze nibaza uburyo biswe inyeshyamba kubera ko bari biyomeye ku gisirikare cya leta none okay cyane inyeshyamba yarumvikana ni nyeshyamba bari umuye se bajya njya mu ishyamba nyine kongera kwisunganya kongera kwifata andi masomo guhindura ibyo bita gucengezwamo impindura amatwara he amasomo y'urugamba ariko baba yafite wende ikindi ni uguhindura intekerezo zabo ngaye nguko nuko bimeze aho muri Sudani bafashe twangushye barigendera batanze naho bijyane uya gahunda narenze ko nzajya kwita umwana oya ntabwo bikunda ntabwo bikunda Oya gukunda bizakunda ahubwo babisubitse mabaga mwibeye ntabwo aricyo bavuze buretse gatoya iki cyorezo n'uburyo nakibona biragwe guhuriza abantu imihanda yose bavuye imihanda yose ahantu utazi urwego utazi ubuzima bwo kubuhagaze ni ikibazo
ni ikibazo gikomeye ngira ngo rero nange ndimbe hano mu Rwanda ndimo ndanduzwa na mugenzi wanje none umuntu uvuye hanze bavuye hanze bamenye giturike imabaga kugira ngo yageze mu Rwanda uvuye he none se mu munyarwanda wari agacuramara arayandwe ntago abo duru ko zaho zambira yuko ayaho zambira yuko ngo kugira ngo imabaga ngoneke ngo ari umujyo mu Budage bitwa buryo ngo wa Melbourne ngo bakora gubushakashatsi ngo baryo ducurama ayarabeshya bamaze kuryo ducurama ngo mpamvu barabeshya nawe zagacurama barakarye karandi ngo ibyo minister yatangaje ininirwa rimaze imyaka 50 igeze ku isi 50 ingahe 50 urumva rero nindwe hozo kuva kera ni virus yahozo kuva kera ubwo imyaka 50 ntiwari uhari nundi abari bahari cyo gihe ubona abasaza n'abakecuru ubu rero ngira ngo umuhango wo kwita izina wasubitswe uko byatangajwe n'ikigo cy'igihugu kibishinzwe RDB wasubitswe rwose wari kuzabeje ubundi na namaze kugorora kwite akwa rwanda ngaje numuze ari babyishimo uri kumva hari ni benshi nageze gutya ngira gutya ndigaba nerekeza mu birunga by'igihugu ndareba nyihagara muzinga njya ndaba gutya ariko buriya meze bitera fazari hageze ni yatorotse kaza nka kubitana naye hano muri karitsiye sindi nde kugira hejuru iyo ngiye ariko nazakubeshye kugira hano ingagi ziba ziri ni kure ngira ngo biri namahire muri gahari gahunda ihari yo kwagura iyi pariki y'ibirunga n'ubundi hari mu murenge wa Kinigi bigize hinirwe kuri twa dusanga dukwitanira hari hafi muri karitsiye azamutse imisozi ko ryari kuzamuka ari wafite ibiro bice nk'ibyanjye kagarukira nzira ntubizigereho urumva ikirani cyanjye cy'ubukerarugendo cyinjiza amafaranga menshi mu Rwanda izi ni zaguze kandi twebwe muri kano karere kose no muri Afurika dufite ingagi nziza za silverback ni ingagi y'ingabo ntabwo uzi rwose zitwa hari kiri cyo n'uko twashushanyije amwe bose amatibe ingagi y'ingabo ubu nyifuka iyo twashushanyije sonatibe turashushanya gutya kandi ko bayita tubera ratanga rero ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB kiramenyesha ko umuhango wo kwita izina 2025 usubitswe undi munsi uyu muhango wo kwita izina abana b'ingagi uzabera kuzobumenyesha tuzishimira kubana n'abanyarwanda ndetse n'abashitsi vuba twizihiza kubungabunga ingagi kinitangaza nuko ubwo bari mwariteguye za gahunda zose mwaraguze udukote twiza ni mukomeze mutubiki dushanana mutubiki dushanana ufite izina komeze uriryameho uri murumva ako se wowe uzita ryari uzita ryari njewe uruze ko nubundi bita buri munsi mpare nubundi ariko ntabwo witaho nozera mazina rege bise nka keza ndizindoni ndamunva nyine ko nange nise hi zasanga wenda hari yo bashaka kuzavuga ati giye uyu mwana w'ingagi na mwise prince cyangwa se wenda na mwise sha ntago bamwemera arabazina bakita umwana wacu w'ingagi ntago tuyemera nyine baryemera amose ariko tava akaraka komose yakoze abana b'ingagi tubita amazina y'ikinyarwanda no keza urumva zaba ndora uge ntabwo ugiye twa ku izina ry'Imana ntabwo abye ariko hari ibintu mwamwitiranya mwebwe maze n'iryo gara na kuri wajya kuri umwana wabyaye ngo babyemere ego yari gize uraga memerere ndakurahiye abana bavuka muri iminsi amazina tubita nta mwana kandi ugira amazina abiri nka kera ubu ni atatu umwana ufite amazina guhera kuri atatu kugeza kuri atanu migambi ariko hari ingagi umwana w'ingagi bise migambi ariko urajya kurinda ujya kuba nonese ntahari abana b'ingagi nabarebye cyangwa ko hari abana b'ingagi bise migambi urumva ubwo rero gahunda yasubitswe ariko zabeje ubundi ku itariki 18
ubwo ngubwo rwose bazatumenyesha bidatinze reka mbabwire vuba nanye ndashaka kwigira muri uyu muhango ndashaka kwigira muri uyu muhango kujyayo rwose najya wese si n'umunyarwanda hari ubwo mbijije baragutumiye nzagenda nk'umuturage nzitumira hari umuturage se ubujijwe kujyayo niko nta muntu ubujijwe kujyayo rwose aho nyine bagutumiye ugenda nyine nk'ubatumiwe nyine bajya no kwiyakira ukajyayo ukajyayo oya nanyu wabana nzajya kwiyakira kubyange ariko iyo witumiye umuntu anatembera umujyi wa Musanze umuntu anatembera umujyi wa Musanze ukuri to Musanze ryoshye ukayitembera ubundi ukagenda ukajya kurya iwana harano nzi ngira za boyiro ziryoshye kubi nibirayi binini cyane bitogosheshe nta makuru ufite eh Musanze ikiro kibira kiragura 800 bitwaye iki naso waje Musanze udafite kumuvuga eh waje Musanze wabiriri Kigali byose ko bigura kimwe oya shaye bya Musanze n'ibyo byoha ni Kigali bigira Kigali bya kamutse nga bya kamutse niko abana bibyaje uracyabare eh acyabare harimo migambi sugira bigwi bigwi uzine ndi zina ingobok rumva intiganda ariko akabantu nabahanga naho byabazanaga ntago byakunda izina birabifite igisobanuro gikomeye cyane intiganda ku muntu abagomba kubyumva wabyumvise umvise amazina cyane kadushimira abantu bitamaze n'abana bingaki bazi guhitamo aguka akundi byose kugira ndirinde umutako urumva kugira ndirinde kugira wise reka ndi nkubwira wise wise imbwa uramuzi muri nuza muri Arsenal rumba numuhango burimo abastari benshi bo ku isi hano cyane cyane muri football baba hari pe baba hari ubwo rero itariki indi izamenyeshwa tuzayibatangariza kwiteze kugira indi zina gisubizo gisubizo kugira indi nibagwire Nuhuri rindi zina hari umwana bita Jijuka. Nuhuri rindi zina Narame. Umva ko muvuga. Umvisha amazina? Ntabwo bya bintu byawe bivuga ngo banza aba ntabwo byakora hari. Ese yesa amazina n'ubundi yaga. Nuhuri mukundwa. Ufite umwana w'ingagi yitwa mukundwa. Uramufite? Turamufite mu Rwanda nyine. Nageze ngo umucunguzi akomana turumwe mugisha ahubwo mvuje amazina ndimo ndavuga amazina y'abana ngagi biswe kera ubara kuze ntabwo bagira ubwo rero uzaha ibyo bintu byaba byaba amazina arimo kuvuga ngo ntabwo hari abikora umwaka umwe rwose umwana w'ingagi yabakoze murumva ntibyo kuzana amazina yawe ngo abandi ntabwo bikora umva ko amazina yose buri zina ryose rirafite igisobanuro uburinganire dufite umwana ku buringanire yego ingagi n'undi witwa Murare kandi mbese nkubwiye amazina y'abana twese umwaka ushize ayimwa umwaka ushize nyine abuze saa y'umwaka ushize n'undi wavuga ahubwo iyo umwaka niyo tutazi none se wayamenya gute kwiti reka fata umuhango burya fata muri famiye mu muryango habaho umuhango wo kwita umwana izina mwabyaye mukava kwa muganga nuko batubeshya bayamwitiye hariya ngo bayamwitiye hariya batabamwitiraje ariko kera aho muva kwa muganga bayamwitiye bahita banayandika mu byangombwa bye hoya mugomba gusohoka umwana afite ifishi ubundi kera rero mu myaka yo hambere habagaho umuhango wo kwita izina murumva imiryango aterana inshuti abavandimwe bakaza kwita izina umwana Anastasia yabyaye na madamu we nibagwire abyumvise wabyumvise none ni umuhango waba gukomeye
wabaga ukomeye urimo ibyo kurya no kunywa kandi buri muntu wari aho ngaho yabaga afite izina agomba kwita umwana bagatoranya mama amazina bagomba kwita umwana ubu ni umuhango ndimo ndakubwira ibyo hambere ga ntago ruhare nubwo nayo nahaciyeho ariko ndabyumva ngaye nguko ngira ngo rero uyu muhango rwose wo kwita izina abana b'ingagi nitumenya andi makuru tuzayabageza ku banyarwanda reka twongere tugaruke hani wacu mu Rwanda mu makuru menshi so nta makuru Burundi ufite Burundi se so ku Burundi rero nta kintu kiri nyuma aho ejo bundi ruze mushiki wabo agize gucya akavuga ariko rero Burundi buriya nshobora gufata ex president aba na namushyira iruhande rwanjye kose tugafatanya afata domisiye ndayizeye uhoze ari president yewe Burundi yewe Burundi amwiyegereza rero uri kumva hawe nabona ndayishimiye byinuza never yabyishimiye ngira intumwa ki burari kintu abantu batabona intumwa abantu ntibabibone gutya ngo bumve gusa ko ari uko byarangiye ruze mushiki wabo yahaye akazi uyu muntu oya oya ntabwo umwuka n'umubano w'u Rwanda n'u Burundi umeze neza ntago kuri uyu munsi umwuka umeze neza ariko ngira ngo n'imipaka kuri ubu ngubu iyo ku butaka irugaye irafunze irafunze benshi bamwe bavuga bati u Burundi kino cyemezo bafashe ni cyemezo gihubukiyeho siko byita ako se kukibumva ko gihubukiye ku burenganzira bw'u Burundi ah ye burenganzira bw'u Burundi bushyira mu kangara teta abanyagihugu babaho harushinzwe gufatira imyanzuro no gushyira amategeko ku Burundi ubugiye batararundi dushyize ku munzani dushyize ku munzani eh rigu umuturanyi n'umuturanyi noze ngiye ku Burundi yare nuko yiriwe gyewe ndabizi ariko n'umuturanyi birandeba oya ntago byakagombye kukureba guteze byagombye kukureba kuko uyu muturanyi wawe yugarijwe n'ibihuru bitera umubu urumva ibihuru byororokiramo imibitera mara niba atabashije kubitema se akaba yumva ngo uwo mubu ari umutungo oya ntago ari umutungo muhungu hanyuma ubwo umuga uko ubwo Rwanda rero umuntu umurimo akarwara uzamugemurira aha tubyite ko ibiruwiza mushiki wabo yakoze ari ukugira ngo yereke Burundi yuko nta mutima mu Rwanda n'ubundi nta uhari kuko nta mutima mu dufite abaturanyi ahubwo umuntu amushutse kandi kumushuka byaturutse gutya gutya bice nyuma ariko n'umuntu agushuka akagushuka akakabuza inga kugira inama kandi arakoroshye akoze kuki wumva ko bamushutse reka nkubwire ukuntu bamushutse gute ategekana nande ubundi tufashe tujye mu by'imibanire n'imibanire kongo tubanye neza wigeze ubona ifunga imipaka nibyo nagira ngo nkubwire yifunga imipaka uribuka ukuntu bahuye n'ikibazo cy'ibiribwa mu gihe inyeshyamba zari zibamereye nabe bakabura amakara wageze umufuko w'amakara ageze ku madolari 100 sa dollar noze ibyo amakara ibyo mwarabibahaye nk'abanyarwanda umva umufuko w'amakara noze ibyo nk'abanyarwanda twarabibahaye ibyo birababurana inzira irabiri twarabibahaye ariko kwene paketi hari ifunze abantu bo hano hako haraza rubavu yajyaga gucuriza hehe hakurya hakurya bakabakama amafaranga ndakigarukira mu Rwanda y'imipaka iza kuyifunza inzira nti ariko ibyo ni ibintu biba bisanzweho ariko hari abajya bari inyuma icya mbere cyo barakennye mu Burundi burakennye ndabyemera yuko yego Burundi bukennye ariko ujye ubivuga ndabyemera ko Burundi rwose ubukungu bwabo buri hasi burajegajega burajegajega tumurabyumva neza iyo mirire mibi nayo iragaragara no mu minsi ishize twagiye tubona nkubwire mu masaha ashize nikoze gutya ahantu mu restaurant i Burundi se bakora nk'ibyaho ari gukora mu Rwanda urumva ndeba min ari KK robe byose ntari ku bintu numvishe reka nzafate ku bintu numvishe perezida avuga ngo abarundi bava abanyarwanda bava hano bakajya kufatira ku mazi imikeke ndabaza nti baza umuntu uzi umuseriveri ati njye nzana ikintu bita umukeke umwe ariko w'i Burundi pana ntumuze kumbenya ubwo raje umbwire ko uri kumvura bishya uraje umbwire ngo wari kumvura bishya ntabwo byari byo kuvugwa
nukuri kw'Imana ku buryo bavuga ngo turabafungiye none bagenda akabica byari umva ikibazo buretse ndemera barampe buretse oyaburetse wishaka gufata ibyavuye Burundi niba naho banabikuye bakabizana ngo baryubona mu kibazo ikibazo kibone mu ikibazo ikibazo numva numvaga ari ibintu bikaze bya danje uyu ibintu bikaze rya danje se samake ntuyirya samake ntuyirya niziva mu Bushinwa zikagera Kigali nivuga mu bune turya za saradine nibiki none se isama ibintu byose byo mu mazi biryoha kimwe birika kimwe urumva hakiruta ikindi nuka ariko nyine mvishe nyine biraho harakandi kandi zasubirayo zero erega nzagusohokana umuso domisiye ndayizeye yahoze ayobora igihugu cy'u Burundi yego agizwe intumwa yihariye ya Madame Rose Mushikiwabo ubuyobozi bwe ubwo yategeka kira gihugu abanyagihugu bari bameze bate ku bwa domisiye se none sa ubwo ni rya ruzi u Burundi bwahoze ari igihugu gikize ntibari bakenye nabwo ni rya ruzi u Burundi bwahoze ari igihugu gikize yari no kubwanya kugenda wa Petero Nkurunziza yari meze bite kwabaga babanjirije nawe inde Nkurunziza Nkurunziza wabanje Nkurunziza hari igihundu ndacyanaga kuko bagiye bapfa kubibuka ntabwo napfa kubibuka rwose mba nyibuka kuko bagiye bakurikirana ni benshi ngari guko nuko bimeze ibi ngibi rero byo kuba ndayishimiye yabyishimiye tubona bibonye mu buryo bubiri ubwa mbere ndayishimiye yuko umurundi yagiriwe icyizere yishimiye ko umurundi yabonye akazi muri OIF icya kabiri yishimiye ko umurundi yagiriwe icyizere n'umunyarwanda kandi akaba yavuga ati ariko si uru Rwanda wo mugani igihugu uvuga ngo turaryana umuntu akakuruta akaguhera akazi umuvandimwe wawe urwo ni urwango yakombye kwicara agatekerezaho dore ikintu gikomerera uburiye ariko se hari icyaha gikomeye garafureri wiwe arabimwemerera arabihinduraho iki karefere arabihinduraho iki kuba yakwicira akavuga tereka nkari cyo nkora ruvuga kubera iki satan abikora niko ubigureho garafere yamushimishije kubera ufite ngo abantu benshi bavuga igifaransa ku isi kubera iki satan abikora ko bishoboka nabafashe rero nareke kumva amabwire akunda abanyagihugu abanyagihugu abareke bishakishiriza imibereho kuko barakenye akanyoni kataguru kamenye ubwenge ibi nabyo wenda bashobora kuba barimo barabitekereza abarundi ariko iki ngiki ishyirwa ry'intumwa idasanzwe iri muri gahunda y'umuryango wo gufasha hayite kugira ituze ndetse na demokarasi ariko nanone ishyirwaho ryohoza ari perezida w'u Burundi bwana Domitien Ndayizeye nk'intumwe idasanzwe yari wize Mushikiwabo ishinzwe gukurikirana uko ibintu byifashe ariko kandi ishobora no kuba umuhuza hagati y'u Rwanda n'u Burundi ukuri ibi bintu abantu babyumve yuko bifite igisobanuro gikomeye bisobanuye ku mubano w'u Rwanda n'u Burundi cyangwa ku mubano w'u Burundi n'u Rwanda reka tubihange amaso ubwo ngubwo turabitegereje umukeke nawe uzanye ari cyufateyo we ngewe nzajya Burundi nzajya kuri Tanganyika nge kurira gafi nako agakoko none ngubwo ngo yarabuhenze ngo kongera kuri 170 inkoko ngo zarahenze ngo kuri 170 by'abarundi umukeke se iyo ntabwo nabajije ngira ngo nuko imeze reka tugaruke hano mu Rwanda hari bisi abantu benshi amaze kubona abanyakigali cyane ndetse n'abayigenda nziza pe nziza zifite isuku zisa neza mu minsi iri imbere murajya gutangira kuzibona mu ntara zitandukanye z'igihugu zibaho umunyenga zibagezaho mugenda kujya mwicaye neza munezerewe akabaza bakemo na internet internet bujye bugira ayi internet se ubundi se bura nta karimo de mu myaka yashize bisi z'i Kigali hano zari za YouTube zimwe zigenda abantu bari kunyenyenya Ndayizi zihari akora wayigendamo oya ntabwo ndagendamo uzayigendamo ntabwo ndagendamo teho nzabagenze ugenda uve nko mu mujyi down town ugere nko mu kajagari kare oya kajagari hiya aho genda hose ntega moto ge rwose ntabwo ndagenda muri izi modoka umunyenga
umva na stories bazirimo nako agenda muri bisi ngugende warakaye ntago bishoboka cyane cyane bisi zigenda ku mugoroba ugere waruho ahubwo inshuro nyinshi ubusanga ntako abandi bakuganiriza aba mama barimo bakuganiriza urumva keretse wandi wacuruje gahombo nabo ginyeri bari rikuri afite ijinyoro Ariko zo bizaraza kugira mu ntara iki kintu ngirango murazi bwo n'izi no kujya mu ntara amashanyarazi yego bizi dukoresha amashanyarazi rwose oye ni bijya mu ntara nzayijyamo nzayijyamo cyane rwose nabuzwa n'iki ntabwo ameze giye kwerekezayo nabuzwa n'iki nizeye ko zitazaye zizima mu zizima murushiremo bajya bashyira na stasiyo bajya bara bacaginga nyine Jambona bya bya bimoto bya bindi bita komando. Baje baze ariko kurezista amasaha 28. Narakubwiye ari moto bita komando reze. Eh. Yagize gutyo mugabira mugira gukira mukaragana n'abase ngo pi. Undi mugenzi agira gutya ngaje kumwegura yimukize hejuru akoraho moto yaragurutse. Reka da. Yaravashe yafata ku muriro. Kiba kiragurutse. Naho. Tari kibayikanye bombe. Kandi baragiye gutabara. Ari murumva izi bisi raza zakorekeza mu ntara ubwo abantu bo mu ntara rwose ndizera ko mugiye kugenda kugenda mu ntara z'igihose bugenda mwire ni mu ntara z'igihose eh bose bakomba kujya wenda we bagomba kujyayo bagiye rwose reka nkubwire aho bagiye kuguhera Musanze Kigali barajyayo eh Kayonza turajyayo mu burasirazuba bw'u Rwanda Rwamagana Gatsibo kiramuruzi turerekezayo wabyumvise Gatsibo kiramuruzi ako badaturenze Gatsibo zazima itizima zo rugendo rwa Nyagatare n'urero ni yabije dore ni tuzagera Nyagatare itwa dore ni natwe Nyagatare ko dushaka kugera twumvunye ako nako ni bibisi by'ibisirimo ni bisi nziza ni bisirimo kagwe cyaneza ufite ahantu bashyira imizigo hejuru ugenda umeze neza rwose meze nk'indege urumva indege zigendera ku butaka pe washye yungira ndayigenda meje mu gitondo kabaye rwose ugomba kuzahita ntegura urugendo uzagera ikira mu ruzi nugera itarazima itarazima maguruza i Kigali ibaze zimye batiriri buvi i Kigali ikigomba gukorwa bagomba kugushyiraho amantuza yazo nk'uko ubona zino moto zikoresha amashanyarazi zibigenza buri izi pikipiki nazo ntago zarenganya abarongo inagiye yagera ku ruyenzi ikagaruka i Kigali ntago yakomeza ngo igere muri ntuza handi aho bita zarundana za ntuza zarundana gihara kare kigere igahita izimira nzi kandi kuzima nukwibangira ingata to urwanda rumaze gukataza ikintu kijyanye na transport cyangwa se ibinyabiziga bya bifasha abantu gushika iyo bajya mu kazi cyangwa se no mu miro ya buri munsi cyo tumaze kubona yuko mu Rwanda cyaravivutse pe cyarakemye ikindi bagomba gukosora bano bantu b'imodoka zitwara abantu rusange nge cyane cyane mu ntara ikintu cyo kwishyuraho umuntu aje umuntu ageze kwishyura urugendo ukoze nicyo bishatse kuvuga nk'ubu ngiye mvuye hano nkerekeza imuhanga nkajya kuri agence zino za zitwara abagenzi harimo za Virunga harimo za zindi zose za Volcano ngiyewe ntanga amafaranga n'umuntu ugiye ku Ruyenzi umuntu utazi no bisi agiye ku Ruyenzi atanga icyatanu umuntu utazi no bisi izo bisi agiye muhanga atanga icyatanu kandi nzi bikoze abantu ntabwo bakoze urugendo oya ntabwo bakoze urugendo rwo iyi gahunda leta muzayishyira mu bikorwa ryari umuntu ugiye Rwamagana cyangwa se umuntu ugiye mu burasirazuba bw'u Rwanda ari buvire mu gatega stera express ari buvire mu musha imusha bivuga kure akishyura igihumbi n'ijana uri buvire mu Kabuga igihumbi na magana na uri buvire mu Kabuga urishyura amafaranga angana y'umuntu ugiye Rwamagana uko niko kuri somari Rwamagana so bundi iyo tukiye Kigali Nyagasambu irahari kuri aya majanse se ntayo hari haba nyine Kigali Rwamagana ubwo bakwishura nyine tu noneho tuzaje twishura ninjire muri bisi urumva ihaguruka injyane ngere Kabuga nkosoka nkunkuzaga karita kanjye havaho nk'ibicere turwose
ikomeze igende igeze abandi za rugende ukoze ibuce bituruwa cyangwa se 1360 bitewe n'urugendo wakoze akantu bagashyira mu bikorwa bizaba riterebye ushaka gusanga hari abazabihomberamo ntubihomberamo ukava nka nibavaga nkangaha nibavaga nkaho ugiye ngoma kwishyura 3300 na ushaka gusanga noneho ubwo byarenze bijyanye n'umubare w'ibirometero wagenze rigize imodoka ibyingi byose bizikora ku birometero ariko ngoma nayo mbonye ngoma nabanza ariko ngoma bafestera irabaye oya urabwira ku muntu by'agasohokera mu buzi ntabwo yabageze ikibugo umuntu ujya gatsikira mu ruzi ntiyarageze ikibugo ngoma se ni kure he ni kure ngoma ntabwo ari kure ntabwo ari kure kabaro ngoma ni 3400 ibaza hano ugenda mu kinyabiziga 40 none ngafata na ko fata nanye mu kabarondo ngoma kayonza ngoma ni hafi 5400 ngaho fata kayonza gatsiko harimo intera inganite kayonza gatsibo he wejya pfiriya wejya pfiriya za rwagitima yangwa rwagitima akira muruzi ni hafi kanza kira muruzi ni hafi shoa ariko ngoma niyo bigwa ni kure ariko ngoma niyo bigwa ariko za hantu tegeshe igihumbi cyeye kumbwira rusoma ku mupaka ngoma ni kure hanyuma suvuye uvuye kayonza ugera gatsibo nangaye ni igihumbi gatsibo rega tuvuga gatsibo tuvuga gatsibo pfira ku karere kuri gare yego nyine ntuza kabaro yego nyine si igihumbi se nibari nibari byahari uba yesu uba yariyongereye uri murumva izi modoka ni Musanze Kigali Kigali Nyanza Nyanza ni kure nga yagiye Nyanza ngo ntiyagira ikibungo mu Bugesera umva imodoka yagiye Nyanza irenze Kamonyi irenze Muhanga irenze Ruhango yinjira Nyanza Muhanga twagiye none ntabwo wagera Nyanza aciye urumva twagiye muhanda bazajya bakoresha umuhanda wa Bugesera Nyanza pana gutya hano ugende ni ho hafi ariko reka dushimire leta y'u Rwanda ni ho hafi yashyize bino irimo gukora bino bikorwa remezo Inyanza abandi kuki batashyizeho Musanze Nyanza aho naho ko byagiye mu Nyanza muhanga Musanze muhanga byonyine no kugira ngo mu myaka yashize Musanze muhanga se ugera muhanga uhita ukomeza ugiye Musanze muhanga ugaca ugaca ese Musanze ntihari umuhanda ugeri muhanga kareka muhanga cyane rwose utarinjira gutya mu karere ka Nyabihu hahandi hahandi hahora urahari mwiza cyane mwiza cyane kaburimbo nziza cyane uzi kera iyo waga uri Karongi ushaka kujya i Musanze Musanze wacaga Kigali yo vuze ngo abantu bava kure nakuri ku Imana gatishimira tumaze kugera ibaze Karongi ugera ushaka kujya i Musanze ugaca Kigali ariko ubu ngubu mpita nikoza hariya ku giti kinini we murumva irubengera nkahita nurira bisi nkahita mpinguka ahantu narahidaye we ni hafi igisenyi ariko nkahita ngenda gutya nkahita njya he Musanze ngahe ngoko dukomeze intuza Karongi ingendo ziroroshye I Karongi ngo bimeze bite ko mbona abantu murashaka kurongoza abantu ku kubereke ntimukirongora kuki mushaka kurongoza abantu ababyeyi birirwa bikoreye amaboko abana ba ntibarongora cyangwa ngo barongorwe ibyo ni umwe mu kwereka aba ndebe uko nababyeyi bari cyafite n'agahinda none ndebera ati nkore kimwe afite nka kiriya kibanda tuwaje ngire tayaranani ngire nti mbigenze nte ari umuntu umwe iki kibazo ari umuntu umwe twari kumwanaje ambwa ngo yakanasta ngo warongoye nyoko akiriho ni na son umwereka ibirori nyi oye hakuzi kwambika umugore urugo rw'umubyeyi yewe ntabwo ajya no ajya mu bwoba n'abambi ko uramwandika ntabyo nzi inde enye kwambara urugori nabibwirwa n'iki ko ntarashaka ubye agasokoza uruhanika nabibwirwa n'iki ko ntarashaka bashiki bawe ntabwo urarongorwa ubwo bara gukose twara butasi twara zindi ubishimye se eh bonaga mu gihe cyo atishimye ndebera nk'ababyaga mu gihe yicaye hariya afite ibisore bibiri mu rugo eh era aho ngaho bya umubyeyi cyahariya afite inkumi eshatu mu rugo zose reka da ahubwo se baragira ngo abagore babakure abagabo bakure hari aho bari ku isoko bave mu nzu bajye gutereta ibi bintu dore byari ejo bundi byari rubavu ngo umubyeyi akemera agatangira umukobwa amafaranga kugira ngo abone umugabo mwazayamaye nanjye nkirira kuko izo muriyoye mushake ndebera ni ukuri ababyeyi bafite agahinda kuko
hako ababyeyi bumva ko imyaka bashakiye ho bubakiye ngo naswa ariyo twubakira ibyo imyaka bashakiye niba ufite ingaragu y'umuhungu ufite imyaka 46 mu rugo ufite umukobwa ufite imyaka za 30 ukaba ufite ari 3-4-5 nashaka bumwe urumva koko umubyeyi atababara ni he barabakura abagabo barabuze se abagabo barabuze barakenye reka nkwende barakenye niya mpamvu niya mpamvu tugiye mbakunda bakunda iri tawo ntibagihubuka ni barake guhubuka ariko banashishoze vuba bave mu nzira barangwe zukore ubwo bya bindyo kubanga giye kubyiga cyane mu myaka yo hambere wagira gucyo kwikoza ku nkumi ukayakora ukunda ahubwo ngiye kubyiga ngo ngiye kubyiga ikamara iminsi 39 iminsi 3390 ikibyigataragusubiza ikibyigo ako nibiki babiga ingeso zawe mbi nimi kubwira umuntu ngo birashoboka turakundana cyangwa se ntabwo biri uvemo ibyo ntibitaye nibagiye gukundana n'umujura taranganya makuru shandana na bagomba gushishoza kondana n'umujura urumva bagomba gushishoza ase muri iminsi ahubwo ndimo iragenda bite abakobwa barimo barabugana bakanzakaza ntakirikara tawareka nkwereke wa muntu nigeze kujya mu karere kamwe ubaza umukobwa umwe ni umuhu umukobwa winaha abona umugabo bigenze gute ese umubaza umusore winaha ubona umugore bigenze gute buri muntu wese amaze sinze gitandukanye n'icyundi umukobwa arakubwira kugira ngo ubone umugabo hano ini waca ugomba kuba ufite ku mafaranga waba utayafite uri umukobwa warihirinze ugomba kuba ufite wanyu babakire bafite note nyine bafite ku note abyumvishe mbajije umukobwa umuhungu aranyitegereza ku myaka 36 harabuteze ngo nkubwire wa musore we niba uri umupapa ntabwo mbizi we mbwira ibyo ndicyo byihore nanjye nshobora kubona ari umwe nuko arambwira umukobwa wino cyangwa ngiye umusore umukobwa najya gushaka hari ibintu agomba kuba yujuje icya mbere agomba kuba yarize ku rwego rwa kaminuza agomba kuba afite akazi kamuhemba urimo urumva kandi ubwo nakagera ari umushomeri cyangwa nta nakanagera mu ishuri urumva akazi kamuhemba byaba na byiza akaba afite n'inzu cyangwa ikibanza nibyo ariko ngo nibyo wose uba yifite wabyagutwara iki nabyo nyine ibyo rero bikaza bigafata muri bamwe mu bakobwa b'i Kigali abakobwa bazi ubwenge ariko abahungu nibo bazi ubwenge watera imibare akavuga ngo aya tawe uko byagenda kose nta mugore wishimira kuba mu ikote uko abavuga ngo bareba kuri reka n'umugabo wishimira kuba avuga cyangwa umusore ariko ubu uyu munsi ubu koko umugabo aramutsafuye akansigana n'aba bana akashaka n'ibisubizo agashaka amafaranga turi mu ikode bizagenda bite niyo mpamvu iteka buruzareba tewerega niyo mpamvu imana yamwise umufasha oya aragufasha ibyo byo gufasha sije impamvu rona utari murongora urimo kuvuga inkuru z'abandi kandi nawe uraho ngo barabaye ingarama kirambi naramubuze waramubuza bose bari gutaka ko bakobwa babo batabereka ibirori nibaze panze bijeho nanjye hego no eh hakugira impamvu ngani ibiki ubijeho eh umaze kuba afite ikibanza wivuga Karongi afite ikibanza mu mukuru hano Kigali barahari tuze no mu mukuru Kigali barahari umusore arahura n'umukobwa mu buryo bwari bwose bahura ashobora kuba ari pasi baguhaye niyo yeza muri iyi minsi pasi icyo ari cyo ntabyo nugura n'umukobwa mu gihe ugahura n'umukobwa cyangwa se byose ko wanshakiye inshuti akagushakira muri abo bakobwa b'inshuti abaguhaye pasi kandi wareba nawe ugasanga guhaye igihomora oya cyangwa icyomanzi uyu mushyira ku murongo umushyira ku murongo udasabwa oya nawe ujya kukira umuntu ku murongo utamwize oya so urimo kuvuga ngo arangura abanza mu gihe icyo bitekereza iyo uje ugasanga arira mu kabari ari warinywera nta n'ikibazo tuzanabimukuraho jya urumva tuzamubwira ngo taha kare nawe utatashye kare wabyumvise azavuga ngo ni kimwe yo kudataha ubaye uri mu kazi nta kibazo bose niba ari mu kazi reka n'ubu ibintu byabaye uburinganire ibyo kwivugira ibintu ari byo by'uburinganire ko hari ibintu abantu baringaniza bidakwiye kuringaniza kugira ngo ni gutumbwira ngo ntahe nawe uri mu ibara dutahire rimwe ari kubundi
ngabana busa baba bishe nkumi itabanje kuyisengera urumva muri iminsi rero umuhungu aramenyana n'umukobwa akabanza kamaza ngo mbabara ufite iki yatanya gukubwira ngo n'ukuri ngo njyewe ngo nta kibazo twafatanya mu bushobozi buke buke burangana gute n'imibarire ni ibintu by'ibifatika ahubwo njyewe ariko itonde mbaze guhinga njemba ni nsenga imana ngambwa ni izamumbwira ati tuzafatanya tuzafatanya kose kuchisha ko mufatanya eh uyisha ko mufatanya oya izanyihe ruvuga ngo tuzafatanye eh azane miliyoni nawo zane ndi mukuru oya niyo yazari nane iki afite ubwo dufatanye tubishake erewe ariko sha abasaza rabifasha kugahanga barumiwe imwe mu miryango kandi sikaronje gusana ihantu kenshi mu gihugu ngo bararumbije ntabyo kuri siko oya buretse hano niko tugira ngo twararumbije tukabona ababyariye mu rugo kandi no ntabwo uri mu rugo tureke ndababyarira mu rugo tureke ndababyarira ariko niba yana yitwisiyo ndakayitwara akemera kuyibyara n'ukuri ku Imana mukobwa uri intwari none se uri intwari pe oya ntabwo twari ntabwo uri intwari yamutwisara mu byara umva ubwo se ahuriye n'ujya kumuta mu musara oya cyangwa n'ujya gukura miyo umuntu ufite ubwenge leta yashyizeho ingamba zose zishoboka zo kugira ngo umuntu abyare mu gihabi tekereje ndijya bishatse none se uwabyara atabishatse atabitekereje bajye bajya kwa muganga bijya kurushya ababyeyi aragenda akajya no kwipimisha bamushyiremo bamushyiremo ajye muri ntuza ntabwo mbishyigikiye uringaniza ntabwo mbishyigikiye uri inkumi muraringaniza imbyaro muracya none ko bajye none ko bajye n'abyaro bazita ko bajye n'abakwita bazita mukaje kwiteresha udupira mukanwa n'ibishinge n'ibinini muri abakobwa uzi ko ibintu bizajya birangira abantu batabyaye ugasanga inkondo zabo z'umura zaranyere atari ubyara uretse kuvuga icyo ngicyo ujya kuboneza urubyaro w'umukobwa gutva kuvuga icyo ngicyo ubwo turimo turabishyira mu cyaro reka twizire hano i Kigali sibyo sibyo hari abasore benshi bato bameze nk'abatunga farumasi mu byumba byabo ntabwo mvuga ngo harabimo inshinge habamo iki habamo twa tunini dutuma umwana mukobwa adasama urumva hari ubaza kubera ngo wanze ikimire uvuye hano wa kimwe byo kumbwira ngo urabona ngo cya gihe ngo byagenze gutya ngo kandi ngo narako banza urava hano ukinyweye kaji nta kibazo ndasa kumbwira ngo ndatwite ariko n'umuhungu utekereza gutya nawe afite ubwenge n'umukobwa wemera kuki ngo bafite ubwenge sibyo ntawe turagera ku ngaruka ingaruka zizwi na muganga akinyweye ku wa mbere wabyumvise kera gikora amasaha 72 kuwa amasaha 72 arashize arongeye agiyeyo cyangwa agiye n'ahandi anyoye ikindi murabyumva kigira amasaha 72 akindi ugasanga umwari mu cyumweru akoresheje ibinini bi cyangwa bine abo ni abanyamujyi mu isiti hano urumva ku muhungu w'umusirimu no ku mukobwa w'umusirimu utarantitukuje ufite inzobe y'umwimerere cyangwa se ufite igikare cye cyiza wabyumvise ukamugotomeresha imiti cyangwa se akagira gute ukamuha 5 akajya kukigurira akadushimira na leta yazanye iyo gahunda urumuri byumva neza ubwo iyo neza iyo niyo nama urimo kugira abantu nayibagira wapfa kubona umukobwa w'i Kigali watwise muri iyi minsi se ariko bose bakwifasha aho kwifata n'ititiriza ryanyu uragira ngo nayifata ate iryande ryanyu mwe w'abasore utitiriza utitirizwa mugira ititiriza mugatitiriza umwana mukabahoza ku nkeke urimo urumva ubu ngubu azaza utitirize ku munsi wa mbere akwime urumva uzasigara wabyimbwa na gutya na dejiga we wiseka umwana agira impuhwe ku butaha naza cy'ibyose arimo arakugira imo nibura ngo uragira mudatumbana n'ugashwanyu umutima wa kimuntu nibura bizave musha kuva mucatse kuvugura byumva nibura ntakomeze gukurakaza ejo n'ejo bundi ndashobora kuva mu rukundo mukabana by'iteka ryose nk'umugore n'umugabo
akaza akakugira impuhwe kaguha kamugutumesha imiti kayimugutumesha ngo ngwa ntabwo uba ntayinweye nka kwa kundi hene bayinwesha ikini imiti yago umuravumba umuvirize urabyumvise ehe umuko ubwo ntabwo utegereje ntabwo uhaye akugira impuhwe kugira ngo udakomeza kubabara nago hakabiri gatatu ramutera w'inyuma wongerwa guhinda ipasi nawe aguhe gatatu umutera w'inyuma wa wundi wa mbere ubwo nibura arabo yabonye ahandi nawe bigende gutyo usange sanje umwana nawe umaze guhura n'abakobwa 320 umukobwa namaze guhura n'abahungu 401 noneho uzahura n'undi nawe byagenze gutyo nawe warabyaragenze gutyo muvuge ngo mugiye gukora urugo mwese mwarabaye za rwasarira hanza ubwo se itonde ko konde mbane ndagize inkuru yanjye ntaho sose iyi ni inkuru yanjye mba nikure muri karitsiye abamotari babanyihere n'abantu n'abakozi bo mu rugo rega abakozi bo mu rugo benshi ni mwumva nabo mutuma biriya binini abakozi bo mu rugo babaye abaforomaze ko ntabo ngira se abakozi mu rugo babaye nk'abantu no bajya kugura ibinini cyangwa abamotari sha abamotari bakora za driver z'ibinini uri hari abarimo guseka uri murumva byaranseke mu rya murenze urumva abahungu b'abasirimu nubwo zirite mu nkuru z'abahungu b'abasirimu b'i Kigali abafite motari babyumvise ugomba kujya kumuzanira babiziranye babiziranye ugomba kujya kumuzanira umwana ahantu rakote mfite umumotari wanjye abantu b'ikigana ngo bose batunga imodoka no batunga imodoka ntabwo aza kugufata ugomba kwizana wabyumvise hari abamotari bigize za modoka zitwara imiti kwa mu kuma ntuza kuma depo y'uturere urazi zifunze hose ndazizi z'umweru z'umweru zifite amakontineri inyuma arimo nati byose kiba cyiza abamotari batwara ibinini bakora izo za derivari shaka bageza ku miti abasore Ano bageze binini ku bakobwa ariko ntabwo ari abasore gusa ukagenda utakiguze ukagenda warushye ukajya kukigurira mu rugo ugahita guhamagara mutamuta nshaka kuri farumasi nzanire avuga ngo nzanire nyine dire abayizi harya iyi imiti barimo kunywa batarwaye bagutumira nta kibazo bafite nubwo bafite ikibazo cy'intanga zishobora gukora umuntu rimwe na rimwe utanabizi ko zishobora no gukora aho kwivuza bitakwirinda bajya babikoresha njye nabo bija kubikoresha pe ntawe nabwira ngo abireke kuko naba ndimo ndagosorera mu rucaca nose ubwo muntu nagera ku rwego avuga ngo agiye kujya kubaka urwe nibwo nagira ngo tugere umubiri wamaze kubatwa na bya binini byose bigenda bigahita byicumura tugenda binini turabigeraho nyuma wende byo abahanga mu by'ubuvuzi uwo yasama aba bahanga mu by'ubuvuzi ndashaka kuzana dogiteri hano twicarana hano ushinzwe byo kuringaniza nibigeraye n'ubuzima bwa muntu rusange abiduha amakuru uhuye uwo mukobwa uhuye n'umuhungu wahuye n'abakobwa 100 uwo mukobwa umuhungu nawe n'umukobwa uhuye n'abagabo 100 murashaka kuba muri babiri mwenyine mu nzu b'abahungu ntiwigeze basaba muri telefone yawe ubu n'ubundi akomeza guhoza ku nkeke baguhamagara wansuye ufite umugabo wansuye shiri n'ubundi turya urwo rugo muzarwubaka biragoye uhuye n'abakobwa 100 nawe yahuye n'abakobwa kandi nawe bari cyaguha ashaka ko muhura noneho muri umwe biragoye ibintu ntibishoboka ntabwo mwakihana se noneho mwakwihana ingeso ko umuntu ipfa aho yapfuye ujya koko ngira ngo ujye gushaka ibyo bintu urabyize 100% kuko mwakwihana ni ukuri ariko ukabwiza nyoko yasaba izindi imbaraga ariko akagira ntagira umuntu yera bikomwitira rushere pe njye narabigiye nabukoresheje neza nabahubwo akwaretse nk'ivigiri zanjye inkuru n'umukobwa ati nanjye sheri ubukumi bwanjye narabukoresheje kugera kuri dogere ya nyuma ubu rero ngiye kujya muri tugiye kujya umupira tuwushyire muri santire twibanire rwose kandi ndabizi neza tuzagira neza abantu yo bawe babwiranye babwizanye ukuri cyangwa baba bahungu mwakomezanyije mwabanye wagiye uco gutya nka tapani go baracyakomeza maracyakomeza guhura cyangwa nawe musore nawe babahungu babahungu babakobwa mwahuraga maracyakomeza guhura karege pare kuko muzana mu rugo aho baguruka umva urushako umva urushako umva urushako pe ababyeyi ababyeyi abakobwa benshi bibera i Kigali b'abasirimu
bafite ababyeyi bituriye mu cyaro nk'ibisanzwe ufite abana batatu bane batanu bose bari Kigali sibyo bose bibiri Kigali n'abasore ni inkumi uratekereza ukabara wataho ubuko gutya ko kutumana ko runaka rarongo harya nta haryo umukuru wa no wanje ugasanga wowe no umukuru umubyeyi agatangira kuri yo kujya kuri yo pressure hari abana uyu munsi babakobwa batakije wabo babyumvise uti kubera iki agera yo umubyeyi atse mwana wanje nta kintu umubyeyi agubaje ngo nta kintu nta kiri kintu abavuga ahita kubaho kubaza ni byo ngiye nta muntu ufite basi nibura atese ntabwo uraca kenge banagaca kenge bazaka kenge yagaciye tu nta kintu ubwira aba bandi bakubwira ngo mukecuru abari hariya ku cyaro ku gitaliyane akavuga ati mwana wanjye uri Kigali nta kintu ufite nyereka umukazana nibura babyumvise kandi sha ntabwo bazi umwaka umwe biri gatatu n'itanu makumyabiri gashira ugasanga umuntu ageze mu myaka mirongo ine nuko filimi ikarangirira aho ngaho ikizinga umwana w'umusore hajya ngo nta mitemo nywa akora nabo kandi ndashaka n'imiti abahungu banywa ko nzayizana hano imiti se ngiye imiti nshobora kunywa ni kwaritemu ni action ndaza kuyishaka niyo ngiyo simvuze ibinini abakobwa banywa twatunde batwita kabari kamwe bakita 72 aho ni amasaha ajya mu ndezo ajya hoye bora gukora amasaha 72 ugakofasha muri amasaha wakoze gahunda ntabwo umwana afere birangiye mwari zanangazira akomeza kuba inkumi umukobwa sugi soje arawe esoje ate abo mwereda uri muri bitte ibintu arabigeze urumva ibintu ndagukorega singubwi ibiri nabo abakobwa banywa bituma badasama ejo oya Friday kuwa gatanu nzakuze ndibindi abagabo abahungu birirwa nabo banywa bikora iki makumyabiri nane pre aya nagenda ni 72 ukoresha ibyo muri karitsiye ibyo yize umuntu yagiye kwiga elegitoronike iby'ubuzima ejo shaho baba baranabiguza benshi bafite amakuru ni 72 naya ntubona ko nayo yibitseho kandi ni imyaka afite ndo imyaka ntamuzehe uwe ni mutoya akabazinga ibinini bya 28 akari ni bya 28 bya gira aho ngaho biri chip umusirimo wa kanini ka 72 28 amasaha erega nta masaha kayengoko nzabazanira ibindi abagabo muntu mu kugutumira muri iyi minsi namwe kandi nabwo bikora muri farumasi ntagira ngo ni ibintu bajya gutora muri farumasi ariko ndaza kuza kwinyabya hasi hano muri farumasi ngende nibarize urabaza sinzi amazina yabyo ugenda ubaza ngo ndashaka umugabo abaza mwarigiye mwambwiye ikinini umuntu ashobora kunywa ntasame ariko ntabwo ujya kuvuga ibyo bintu byose urajya kubarushya none aze ko mbaza urajya kubarushya bajya guhe ndashaka 72 ibyo bihendutse ikindi kigura amanga cyangwa ibyo byose urumva kandi kaba ari kamwe nibyo binini bigurwa mu mafarumasi menshi mu gihugu kasitomoro ntawe ukizikoza reka bazigaye banywa za gishoni urimo urabyumva neza ibi mbega ufite farumasi ntugire ibyo binini wareba urwo bonye kandi kirahenda kandi amakuru mfite ngo kigura make bakakigurisha icumi kirangura ikirangura icyatanu iyi nyana nagize gutya ninyuza mu mujyi kuri depo aho amafarumasi arangura mbaza buri kimwe cyose nsanga ashakira kinini abahungu birirwa bagura kandi n'umuhungu ukigura urumva ari umukobwa ukigura ntabwo umukobwa yakigura noneho reka mba andi makuru urumva hari umukobwa abakobwa bagira gutya bakiba abasirimu abo bo mbita n'abasirimu noneho ku rugo rwo hejuru ugira gutya akikoza kuri centre de sante bakamukubita agashinge k'iminsi 90 cyangwa se iminsi 93 yego hari nakuba umwaka n'imyaka ingana ibyo byose kabigira kagashyiramo yaza kwa Anastase ngegogira ukamuhaye 5 cyangwa 10 yajya kwa Prince urabona ngo 10 murabyumva mwabahungu mwe muzishinga kujya mugura ibyo binini ngo nta kibazo mugakoreraho muzarurimba urwo mubonye sida ziri hanze ziravuze ubuhuha ubu ni ubutumwa minisiteri y'ubuzima ndimo ndayikorera akazi
ubuzima bwawe wa musore buri mu biganza byawe wa mwana w'umukobwa kuri urishinga ngo washyizemo ngo warenganije urubyaro uri inkumi nta kibazo ufite ubuzima bwawe buri mu biganza byawe ukibintu byo gukorera akumbura ko nta kintu mu kubivuga ngize na bivuga bijye wahinama nawe Woze bundi bagenda bamamagaye urumba nabakobwa mwe mwirwa mu binindi mwirwa mugira muti niba utabanje gutinya sida inama wori ndo kugira inama oya fasha mujye mufasha abandi bana pridance hose zihari niba banze bifasha mutunje pridance mu nzu si igeze zo kugira gu zo gukoresha gahunda turaba kristo Uri kumva kanigende ubutumwa bwangira ata ndagutanze abwirwa benshi gakumva bene yo harabana bafite nuza mu shambure bari bakiryamye umvisha ikintu muti murasimbutse bitewe n'ibyo bakoze ahisabwirije ngo ikinene we ama ikinene nkibyibuka kandi ubwo yibera muri wona po ka umuhaye 10 agenda handi bamukubiza 10 ugasanga umukozi akorera turwasa nk'umuntu ufite ku munsi umuntu ukora muri ministeri y'ubanye n'amahanga Gari nuko rero reka nsuhuza abantu mwese bo muri karitsiye ku Kimironko kazungu ni inshuti yanjye musaza itakazungu yambo buriya zero kwa mazina z'abantu ba Kimironko rero ku Kimironko ba Kimironko ariko ni ahantu heza ngari nuko rero reka tubabwire ngo imvano yacu tuyisoje kuri uyu munsi ubutumwa bwacu twabagendaga nubwo amakuru twa dufite nayo ngari nubwo dufite andi makuru menshi cyane ejo rero n'ubundi ni amakuru nk'ibisanzwe imva nitangira kuwa mbere kugera kuwa gatanu isaa moya kugera isaa tatu nyamuneka ubuzima bwe buri mu biganza byawe wa musore we wa mukobwa we ubuzima bwawe buri mu biganza byawe bigushuka ngo nta kibazo bari abagahungu bagira amagambo menshi abakobwa bo niyo nibo batahagira baraceceka ntabwo bagira abahungu ngo nta kibazo ngo humura ngo urabona ngo urabona iki koresha prudence niba utayifite toka yinje we reka tayi kandi abahungu baba bazifite ahubwo urimo kwigisha abantu ubusambanyi ntabwo ngize mbabwira gusambana icyo ntibabuza no gukoreraho none se ibyo ni none se mbabwira ngo ntibabikore barabireka none se abo bavuga ngo gukoresha ibyo nabo bashatse ni iki nabikunda ni bagiye gukora iki guhana hana serivisi gusa ahubwo bivuze ko ndamakuru reka njye mbafite amakuru bagiye gukora iki uburagira ngo ni njya hangamba bwire ngo ni mubiri iki banyumvira ubusa umubare mwinshi n'ubikora umuke n'utabikora reka rero mbwire umubare mwinshi wikorera akazi bakoreshe agakingirizo mperuka kujya kugenda hano hirya hino mu gihugu oya wiseka njyewe na njyewe mperuka kugenda hirya hino mu gihugu na minisiteri y'ubuzima n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC batangiye serivisi gupima abantu uri muri umva ngo bari ku muntu ubuzima bwabo bahagaze sibyo nakara nakantu kaza cyane ntuzarendere ngo minisiteri tuzamanuka tuze tubasanga ahandi ho twatangwa gatura cyatangwa cyangwa byarahagaze oya biracyakorwa se mujye mujya kwa muganga mwipimisha oya biracyakorwa ahandi twatangwaga oya n'umurego rw'igite ngo gutanga ntumwe gashaka ibintu by'ubuntu mujye mujya iby'ubuntu farumasi ari tuntu twa test nzatuza najya mbigishwa ngo dukora sindaza kubwira sabe dogiteri sabe minisita ahubwo dukoresha uyu musaga ndawubaha pe bigishiriza abanyarwanda bari hanze ahangaha n'abanyamahanga barutuyemo ibintu ndimo ndakubwirega njyewe narebaga imibare ugasanga niyo mubise gutya ku mibare murasimbuka abantu nibirinde abantu nibirinde kubera ko ubuzima ni ikintu gikomeye ubuzima bwabo buri mu biganza kandi iyo ubutakaje ndakoreye kugira ngo ubwongere bugaruke ku muntu nk'uko bwari bimeze birakuvuna higira umwe muri mwe ugushuka ngo nta kibazo afite ko ntabwo yigeze gupima ngo mwihorere ngakoreraho mwaka perezida ni abahungu bake ku ijana ubudafite perezidansi mu nzu akarenga agakoreraho sha urimo urabyumva ubuzima bwe akabageza gute baraburangije ariko samutayimu hari wawumva nta kibazo ujya kuko reka kubera ibyo byose bitekereza ujya kubikora ugira ngo abarebe ko bishobora kuba
ukareba umukobwa arabyibushye n'igi meze neza ngo ntabwo ashaka kunga ntabwo cyangwa ntayo waba ufite ipimishwe jisho ukabona umusore ni bogari gikoze mu bipe ayagaye ntiyamutinyuka ayinya sha irazi kagufi iragufata bigakomera nabi cyane mukurikiza inama rero mukurikiza inama za muganga Theo unaniye kwifata hanyuma ubundi ubuzima bwanyu muri kano kanya mpagaze mu kanya k'umuganga mpagaze mu kanya k'umunyamakuru kunda abaturage ahoze wumva muganga princess ukwibwa ba amasaka shaka dasoza ubanza bavuza za energy na konyanya aya sazabahita banza bari zavuza ejo tujye dukubitire mu kibira cyamba ry'ikibira ejo tujye dukubitire mu kibira ni ishyamba ry'ikibira ryo mu Burundi efiyo ngiyo rumva ejo muri tukabaguye uburyo bafasha bambataye n'amabataye bakabashyiramo nanone foto ndafite n'amakuru hari umuntu twarimo tuganira kandi waho uriyo hafi bisa agenda bayireba ndamubaza nta ariko se ibi bintu bimeze bite ahubwo arangije arambwira ati mwitege ko agiye kuba kantu nako nako reka twegenda barabizi amakuru bari nayo amakuru ya dusoze reka dushimire itsinda ry'abatekinisi badufashije kugira ngo ikiganiro kibagereho neza cyane gatanu kuri gatanu ikindi kandi abacikanywe n'iki kiganiro kirimo ubutumwa bwiza bagomba kugikurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu muraza kugikurikirana ku mbuga nkoranyambaga zanyu ubundi zacu zacu ni zacu zabo se zabo he zabo ni zacu ko turi bugishye ku mbuga nkoranyambaga zacu hanyuma bakabibonera baciye ku mbuga nkoranyambaga zacu ku internet yabo bayikoreshe mugura amabanda aho ubundi kandi buno butuba bwiza mujye mubukwirakwiza bugere ku banyarwanda niko bimeze babukwirakwiza bugere ku banyarwanda urumva nibura ntabwo twabaramo batatu cyangwa batanu kurikiza inama ni kuri niko bimeze saba rero arushaho kuba yavuze ati ah ngomba kujya mbigenza abakobwa ngo baracyagira isoni zo kugura agakengerezo izo soni isoni zirisha uburozi izo soni zo ega ngo batinyuza amazina n'abaganga barabimenye muraza avuga ngo ndashaka mituweli kwetu menye mituwera kubwiya ariko mituwe yabatangira kujya kuvangavanga ibintu babyita amazina atarayaka mituweri ndashaka prudence igivuga gapoti uri murumva ukajya kuri butike kwa kazo ugatinya kuvuga we ukabona ngo arimo mugatuma nk'akana akoze biracyabara ugatuma nk'akana kuburyo umuntu ajya kuri butike agahagara ngo runaka abanza zoje ngo abanza sohoke ukaba umeze nk'umuntu wikopesha kabantu bikopesha badashaka ko abantu bamenya ko aje kwikopesha Nasta, reka ngushimire. Tewe nange reka ngushimire. Gahunda y'imvara ni ku munsi w'ejo. Ngira ngo ni isani yayo ndi kuva saa moya kugera saa tatu. Nshimire abanyarwanda bose twari turi kumwe muri kino kiganiro. Gahunda za Izuba TV zo zirakomeza. Ushaka kwamaza ibikorwa byawe duhamagare. Nimero ni 07788531. 07788531. Reka mabwire ntimukomeze munagerwa na gahunda Izuba TV ikomeza kugenda ibagezaho njye nitwa Theos ndi kumwe na Anastase tuyishimire gahunda n'ejo.